se Mariamu nawe ko ngakagombye kuba muzuzanya none no buriya ni nanje tuvi ndimwe munda gusa mwimwe nyine ni nje na Mariamu gutyo babiri twari bane babiri barapfa nawe turasigara none se reka twere no kujya kure kuko na ruzingiro ubundi iyi nzigo y'urwango itutumba icumbeka nk'amashyuza adahora byaturutse kujya itanongera ntega muto ndagaruka ndavana ubwo mwene mama giye kurya mushira n'ibishimbo bibisi n'umuceri mubisi ndagaruka nsanga umugabo ari hejuru ya nishimo arese gatoya arese ayabretse bretse bretse gatoma madame waragarutse usanga muri hejuru sanga bari no mu cyumba cyanjye naho utagira ngo bagiye kure yarari kumukubita ariko amukubita saje kumwe yarari kumutsinda uranshekeye yaba ndasetse nubwo mbabaye nsara muri hejuru basambana kateka generalize ndamucunga ubwo ngo mukeba wawe ababaye uwo mu rugo w'umuvandimwe wawe murumuna wanjye abamukeba tubwira ukuntu byagenze kugira ngo ugereho watinyuka no kwita umugabo imbwa ikintu gikomeye kinababaje pole uyu mwanya mfite igikomere sinzi ikintu bari abantu bari kunshakaho mwene mama twonse ibere rimwe ariko andwanyije ahereye mu mizi kuzamuka kugera hejuru sinzi ikintu ashaka mu by'ukuri njyewe ntabwo nari gutuka umugabo ngo nimbwa kuva nanabaho sindagira ubwo bushizi bw'isoni bumeze gutyo njyewe niba no mu kabari ndindaya ni uko wenda abo twasangiraga nta wamvugira nubahaga igitsina gabo cyane kuko ni nabo twaganiraga njya mpoye ikigo nzi ko namurwanye nzi ko namugaburiye ashonje koko nishimwe nagiye gutanga invitation yo mu kwa cumi k'uwo mwaka aba ari bwo muzana musanze yarabaye nabi wabo ku kibuye aho yari ari uravuga ati imana iranyibutse reka mere kuri mwene mama noneho njyewe nkurikije twari twaranigeze kubana n'ubundi arananira ajya gusenya urugo rw'umuntu ashakana n'umugabo w'abandi bashakanye urugo rurahirima ruyirimye birangira batanabanye babyarana umwana witwa Korodina ari kwa nyirakuru ku kibuye sinitaye ngo arahetse sinitaye yarananutse hari ibintu mu cyaro bagira by'ibintu by'ibikaro ku maguru imyate hano ku maguru no biba bimeze nka karokaro babyita bizaduka ku maguru umwera yewe umwera tisiga atagira ati afite umwate ku kirenge ushobora gusohekamo igiceri cy'ijana kikajyamo umwondore rwose mbanze mwondore nari mfite amavuta rero naguze 2012 ananira uruhu rwanjye ndayamuha arayisiga aratangira aracya buriya iyo wisize mu gifu no ku ruhu birikora ariko anuka ndabivuga kuko niko byari biri anuka pe ngira ngo no muri komenti mwabibonyemo ujye ugerageza woga koga ndibuka ko n'umuriya mugabo dusezerana yatuzaniye ibiryo muri salumu ahita ambwira ati murumuna wawe ko anuka gutya ni ukubera iki ajya yoga cyangwa ntiyoga ntaroga pe abana rero dore umugabo wanjye ahantu yambereye ikibazo turabana ye igihe kimwe rero mukuru wanjye uriya ubwo umugabo basubiye hanze atarasubira hanze rero akavuga tugaruke hano kubyumva neza amatwi tega amatwi wumve mwakomeje gushyamirana hari icyo nibagiwe nakwihangana ngo yari ihanganye bugezeho izina ryewe imana riba ryo ngo arakomera apfira muri yesu yego koko di ikintu kintera agahinda kigatuma nshobora no gupfa ahubwo rwose gupfa hanabwira imana nisinzira undangize ikintu cyitwa kumva ko na
Impanuro TV, ishakiro ry'amakuru yizewe. Yes, reka tubasuhuze, tubifurize amahoro y'Imana. Mwese badukunda n'abakurikira ibiganiro byacu. Rero turishimye cyane kuba tubashije kugera muri aka kanya duhumeye ku mwuka w'abazima. Tubwire bari mu bihe bitoroshye ngo pore, kandi tubabwire ko Yesu yabatabara. Tubwire n'abishimye kandi ko muri byose mugomba kwibuka ko Imana ari yo nkuru. Sasa uyu munsi ndi kumwe n'Urugendo TV, n'ubundi turahorana kuva na kera na kare, n'abantu dukunze kujyana muri byinshi. Uru rugendo rero bibaye ngombwa ko tujye kurufatanya, kubera ko ibi byose ni ho byagiye bitangirira. Twerekeje mu mujyi wa Muhanga kugira ngo tujye kureba uyu mubyeyi itwa Mama Dada, niryo zina rye abantu benshi cyane bazi. Mu buryo nk'ubu ngubu hari ibiganiro bimaze iminsi bitambuka, abantu batanga ibitekerezo bitandukanye. Ni nyuma y'uko Mama Dada yaramaze gusobanura igishakwe cy'akababaro kenshi kuri yagize mu rugo. Abantu benshi bari bazi ko ari paradizo arimo, ariko we ameze nk'uwicaye mu misumari ishyushye. Bejo naho ngira gutya uwari muri umunengo wabaye n'umutinyisha we araza agira ibyo avuga. Abantu hari uko bagiye babifata, niko bagiye babikoraho ibitekerezo bitandukanye. Niyo mpamvu rero twafashe urugendo kugira ngo Mama Dada dusobanurire bimeze bite. Ese ko bakabaye bamuvugana rero bari kumukubita hasi ni ukubera iki? So Mama Dada, rero tukubwire ngo wihangane muri bino bigeragezo urimo mu Kinyarwanda kizima, ngo utaraze izina rabyayazira. Narashatse, ni umugani twasanze. Tukubwire ngo pole, ariko reka tugusuhuze, komera wihangane. Yego, ndabikirije kandi murakoze. Cyokoze icyo nkundira Imana ifite ukunisha abantu. Ubu biragoye ngende usige nkanjye bageze hano akaba aribyo umuntu ashobora kubona. Biragoye kwabwira umuntu ngo ufite ibibazo, abona wambaye rinete, icyo nicyo cya mbere. Abona ufite inzobe, abona kandi Imana yarakwihereye umubiri. Ubu ushobora kubwira umuntu kwa buraya akavuga ati jya gushinyagura hirya, jya kubeshya hirya. Cyane rwose. Ntitwari duherukanye, ariko turongeye turahuye. Reka mbanze ngo aka kanya gire gusuhuza abantu badukurikiye, harimo bagiye kubikurikira kano kanya n'ababikurikiye mu bihe byashize. Ariko reka tugwe aka kanya ubanze usuhuza abantu badukurikiye kugira ngo twinjire mu kiganiro neza cyane. Ndasuhuza abantu bose badukurikiye, haba mu bihugu byo hanze cyangwa mu Rwanda, cyangwa no mu batura mu bihugu by'abaturanyi. Yego, turabashuhuje. Yego, Imana ibahe umugisha. Mama Dada, rero Imana igufashe kuko uri mu bihe bitoroshye bijyanye na zino situation umazemo iminsi. Gusa ni ibihe bitoroshye cyane. Ngire ngo wabashije kumva byinshi abantu bavuga, ariko reka ngaruke cyane. Tugiye guhera ku byo uyu mwana w'umukobwa yatangaje, kuko hari byinshi asobanuye. Yanavuze ko ibintu watangaje mu kiganiro cya mbere wagiranye n'Urugendo TV byari ibinyoma bisesuye, byo kugira ngo abantu babeshye babe bakugirira impuhwe cyangwa se n'ukundi kuntu. Mu by'ukuri uyu mwana ni ishimwe, ntiwamukuye ku kibuye uramuzana, uramukarabye, uramusigura, mwambika, ntiwakabaye kuvuganira. Abantu bose batunguwe no kubona bimeze kuriya. Ubundi uyu mwana yanambere ko tuza kwinjira mu kibazo nyirizina, wabyakire gute kumva avuga ko ubeshya? Mu by'ukuri tubwire niba ibyo yavuze ari byo cyangwa asabeshya, kugira ngo n'umuntu udukurikiye ave mu rujijo rwa bino byose birimo biratangazwa. Ese nk'ubu mbe Muhanga ni ishimwe ari i Kigali kwa mukuru wanjye, nta hantu mpurira nawe. Yego, ishimwe ibintu byose yatangaje, urumva ni ukubeshya kuko aba kwa mukuru wanjye. Mukuru wanjye ni uri kunsengera, nawe kandi ubwe nawe abifitemo uruhare, uriya mukobwa wabonye. None se ubwo urumva ari kuntangariza amakuru asa ati ubu rero kugira ngo uveze kugenda neza tujye kubihera iruhande. Tujye kubihera hasi, yenda wari waratangaje, hari n'ibyo wari wavuze cyane. Ariko wenda nshaka kugira ngo twumve, umuntu ashobora kwibaza mukuru wawe ko wumvaga ari nawe yenda wazaga no kukuba hafi muri situation, ko ari nawe mu gihe wari warabonye ubufasha, ko nawe wamufashaga, ko nawe yari afite umuryango munini kandi ibintu bitoroshye.
ya byaratewe n'iki kugira ngo umuntu agusenyere kandi mwaronse rimwe binarenge none n'uriya nawe aze akuvu akugerekeho rusyo kuri ya kandi nawe ari mwene mama wawe bimeze bite ni ukuvuga ngo mukuru wanjye yatse umugabo wanjye nomero za telefone tugishingirwa ari aje mu rugo kudusura bisanzwe yego araza atwara nomero aramubwira ati mpi nomero yawe ariko kuko nari muzi ko nubundi na mbere hose atigeza ambera mwiza atigeza mbanira neza numva mbaye nk'uwikanga ariko ndavuga ngo se ubwo yatinyuka kuba yajya nko kunsenyerara ukumva ni ibintu bidashoboka numva ni ibintu bidashoboka nomero arazitwara aragenda zibikaho aratuza noneho igihe kiza kugera rero ramugaba asubiye hanze niho yamuhamagaye atangiye kumuhamagara tangira kumubwira ububi bwanjye uko nari narananiranye ngo nari ikirara kera noneho nanjye umugabo yamuhamagara abimbwira ngo mwese kuri YouTube nyine niwumvise ko ndi nari ikirara nyine koko yego none se niba naratanze ubuhamya bw'uko nari ikirara nkabyara barabana bose nari nababyaye mfite urugo yego ngo nabyumvise nkajya nibaza ahantu biva bimwe akantu kankarira ahita abumagara mukuru wanjye nkamubwani wa mugabo yantutse ni njyewe nza kumenya ko urugo rumera kuriya ntisimba narashatse naho ndi kumutuma yego nabyo agahita bimubwira najya kumva umugabo nabyo arabinyuriye nkibaza ahantu biva ibintu bikanyobera nagiye kumenya ikibazo ahantu kiva bitinze ubwe umugabo yimena inda arambwira ati ati yonza kuguta wowe timbanana nagutaye kera nkurikije amagambo mukuru wawe yambwije yesu abarimene yaryo nyuma yaho amavoyisi akajya mucika yamwoherereje akayangizaho barabagazi ko ari nk'undi muntu ayoherereje wenda akanyibeshyaho ntago mbizi ariko yenda reka dutangirire aha mu kumenyana na Jackson mu gukundana nawe mu kubana nawe ngire ngo no mu bigano mwajya mutanga imana yari yavuze ntabwo ari ibintu byabaye gutyo gusa byari ibintu birimo imana binagendeye cyane no ku mateka nk'ayo yose yari ahari abantu bose baratangaraga akavuga ati iki ni igitangaza kibaye kitarabaho abantu bavuga ati ubukwe bwavuzweho n'imana nyine nuko byose bigenda neza tugaruke ku rundi ruhande aho ibintu byahinduriye isura bivuga ko wowe ndikugenda kukotinga ibyo nishimwe yagiye avuga kubera ko biraza kumfasha kugira ngo usobanurire abantu baze kuva mu rujijo icyo yahereyeho yavuze wabeshye cyane cyuko umugabo ari we wamwiyenjejeho ngo akubwira ngo mpereza isengeri akamubwira ko utari umukozi we duhubucyo kuri icyo kintu kuko byaba bibabaje baravuga ngo kenshi umuntu ashatse akuze abazi no gutanga urukundo ku mugabo ku buryo anamwibagiza n'ayo mateka kubera ko nabonye icyo yasengeye tubwire ukuntu byagenze kugira ngo ugereho watinyuka no kwita umugabo imbwa ikintu gikomeye kirababaje uyu mwanya mfite igikomere sinzi ikintu bari abantu bari kunshakaho ni mwene mama twonsa ibere rimwe ariko andwanyije ahereye mu mizi kuzamuka kugera hejuru sinzi ikintu ashaka mu by'ukuri njyewe ntabwo nari gutuka umugabo ngo nimbwa kuva nanabaho sindagira ubwo bushizi bw'isoni bumeze gutyo yewe niba no mu kabari ndindaya ni uko wenda abo twasangiraga nta wamvugira nubahaga igitsina gabo cyane kuko ni nabo twaganiraga njye mpoye ikigo nzi ko namurwanye nzi ko namugaburiye ashonje koko uyu nararaye ko nazarira kuri kamera ariko uyu munsi ndabona binaniye njyewe umugabo twarabanye tubana ntazi ko
hari umugabo wanyuze muri byinshi birenze n'ibyanjye. We yanatunze ingo, njyewe nta n'ingo nagize. Uru rugo nirwo naringiyemo bwa mbere. Narisambaniraga nkabyara, abana banjye nkemera no kubarera, ntanda nakuyemo. Abana natwise bose narababyaye, hari abantu benshi bashobora kumvugira ko nta n'inda nigeze nkuramo. Hamwe nahabyaye babiri, ahandi mpabyara bane, ariko nabaye mu rugo ari ukubyara gusa. Yego. Undi umwe ambyara wundi, undi nawe ambyara wundi. Gusa abagabo bane. Yego. N'uyu nguyu wa gatanu waje dukora amasezerano, turasezerana hano wa gatanu. Yego. Ariko kuva ngeze muri urwo rugo, njyewe narinda mbyara abantu umunani. Imana nkijijwe ikajya imbwira ko izankorera ubukwe. Kuko ntabwo wabiretse ari uko uhuye n'uyu mugabo wari warabiretse na mbere, ari nabwo. Rwose narabiretse mbere, nari maze imyaka itandatu. Warabivuyemo. Wirerera abana. Nirerera abana ariko mbayeho nabi mu buzima bubi. Najya gusengana Imana ikambwira ngo izampa ibyo kurya, ngo izangaburira, izankorera ubukwe, ngo nta kintu na kimwe itazankorera. Ubwo umuhanuzi wa mbere abimpanuriye ko nzakora ubukwe ngo n'Umunyamerika, yabimpanuriye Kabuga Ville, niyo narinda icyo gihe. Mbwiye Umunyamerika nkurikije ko ntize nta na garidiyene nagiyemo, ndavuga ngo ese ubwo yazaje kureba iki? Nanisubiyemo nsanga amateka yawe ntabikwemerera, nsanga ntabwo amateka yanjye nyemerera kuba nashakana n'umuntu wo hanze. Noneho baba baranize, njye sinize no gusoma n'Imana yabinyigishije. Ndavuga nti ye, ndikiriza. Arambwira ati ibiryo byawe biri muri Amerika, ntabwo biri mu Rwanda. Byabaye ngombwa ko nsenga Imana, noneho mpindura ishengesho njye nsenga Imana nyibwira ngo Mana namenye ko ipfunda ahantu ripfundikiye, umugabo wanjye ari hanze. Simusabiye kuko mfite irari ry'umubiri nshaka kugira ngo turyamane, ahubwo njyewe nshaka uwo mugabo azangaburirira abana kuko bari barazingamye. Bari aho ngaho bose ari inzingo, ntawe ubasha kubona ibyo kurya kuko maze gukizwa nahuye n'urugamba rw'inzara no kuba ku gasozi. Satani nuko mba mu mahwese y'abantu, mba mu gihuru. Wamye barabwumvise benshi. Harabwumvise pe kuri Zaburi nshya. Noneho wa mugabo rero akurikiye ubuhamya bwanjye arankunda, arankodeshereza, ansaba kubana. Yaje kugufasha bisanzwe cyangwa yaje kukubwira ati we yansabye urukundo? Arambwira ati nshaka ko tuzabana. Ndanamubwira nti ese ubuzi ko mfite abana umunani? Ati ndabizi, ibyo si ikibazo. Narabyumvise. Noneho rero ubwo numvise ko abizi, ndavuga basi ubwo abizi byose ntacyo. Arambwira ati waretse tukabana koko? Ndamwemerera ati ngiye nari mfite. Ndamubaza ubwo ungana gutyo utari ufite umugore? Ati umugore yarananiye turatandukana, ariko tuva Uganda byabaye ngombwa ko muzana. Ati tuzana kugira ngo abana banjye babashe gushyika hano. Yego. Nubwo se barihe? Ati reka ntago mbana nawe. Uriya mukobwa mu magambo yavuze avuga ngo nari mwajyaga muvugana nko kuri video. Watunyura inyuma ra? Ubwo se umugore yanyura inyuma yawe? Umugore wawe yanyura inyuma yawe? Ubwo mwamwarashwanye. Wowe uri kuvugana n'umuntu, ubwo ni nk'indaya ariko bari ko tuvuga. Uri kuvugana n'indaya umugore wawe akakorohera? Ntabwo bishoboka. Nubwo mutarashaka mukiri abasore kumura, ndakeka ko mwaba mubizi ko bidashoboka. Nuko. Ubwo rero umugabo yaransabye urukundo, ndabivuga, araza turashyingirwa. Noneho umunsi nashyingiwe ngo haje kuko naraye kuri Amani Kicukiro. Yego, bakuretse gato tutarageraho. Ubwo mbere ku munsi w'ubukwe, iby'uko uko mwavuganaga, iby'uko mwaganiraga n'umudamu, wari uzi ko afite umudamu, yavuze ati warabeshye ko ataje uzi ko abana n'umudamu, kandi we ngo umwarajyaga amuvugana n'umugore ngo akamubona ngo atambuke inyuma, n'ibiki ibintu nk'ibyo. We yari yarambwiye ko afite abana, ahubwo abana nibo nabonaga. Nabonaga abana be bacaracara, ntabwo umugore wigeze acaracara aho ngaho ngo mubone rwose. Umugore yanyibwiye umugabo yaraje. Ibya telefone yasigaye yose ngo akakuramo amamesaje n'amanimero, nibyo koko cyangwa? Ama message yasizeyo telefone. Telefone ngo yataye telefone. Telefone bayifashe babona uko bahamagara kuri ADP kugira ngo koko batadushyingira.
Icyo cyo cyarabaye. Icyo cyo cyarabaye. Icyo cyo cyarabaye. Uriya mwana ubundi nishimwe mwa donc nava ngo wamwiyegereje ryari ese n'icyatumye umunzana byagenze gutenda n'ubutijyanire. Nashingiye 2019 mu kwezi kwa 12 nishimwe nagiye gutanga invitation yo mu kwa 10 kuwo mwaka. Abari bwo muzana musanze yarabaye nabi wabo kukibuye aho yarari. Uravuga ati Imana iranyibutse reka mere kuri mwene mama. Noneho ngiye nkurikije itwitwara nigeze kubana n'ubundi. Arananira ajya gusenya urugo rw'umuntu ashakana n'umugabo w'abandi. Bashakanye urugo rurahirima. Ruyirimye birangira batana banye. Babyarana umwana witwa Corodine ari kwa nyirakuru kukibuye. Noneho arongera aragenda uko yakoraga mu matafari yaje kuba umubumbyi w'amatafari yayimunye. Ahuriramo n'undi musore w'umunyabyumba nawe mutera inda yuriya mwana ngo baranabanaho gato ahita ataha iwabo kukibuye niho yabyariye kwa nyina kandi kwa nyina naho ni ahantu nyine hatafatikaga wabonaga ko nta n'ikintu bafite se yaranafunze urumva noneho ubwo njyewe ngiye gutanga invitation mukubise ijisho nibutse ukuntu yarabyibushye afite ubwoya bwo kumagura ahantu hose ari igikobwa gitohagiye cy'amataye numva ndababaye noneho ndamuganisha ni ukuwabaye ko naramuhamagaye ndamubwira ati rero njyewe nje mu kayenzi kwa mama wacu gutanga invitation njye sindi bugere epfo kuri josi muze duhurireyo baraza we na nyina turahahurira mbaha n'amafaranga yo guhaha no kuzategamo tugahura mu mujyi kukibuye nka mucyura sinitaye ngo arahetse sinitaye yarananutse hari ibintu mu cyaro bagira by'ibintu by'ibikaro ku maguru imyate hano ku maguru no biba bimeze nk'inka karokaro babyita bizaduka ku maguru umwera umwera TC gatagira ati afite umwate ku kirenge ushobora gusohekamo igiceri cy'ijana kikajyamo murebye nkurikije ukuntu yabaga asa agiye muri ubwo buryo aje kugenda mu bwo buryo nuko niko namusanze ku kibuye ameze gutyo ahetse umwana afite uruhekero asa nabi pe nuko mama wacu ejo bundi yapfuye ni wa mbere umuhamya kandi usibye mama wacu n'abasaza banjye bari ku kibuye aho kwa mama wacu babivuga babihamya namuzanye babireba bareba uko asa rwose bavati mujyane wenda yabona n'amashereka yo konsa umwana kandi urumva nawe wari amaze kujya gukora ubukwe urumva ubuzima bwari bwatangiye guhinduka kandi bwarahindutse kuri ya yaramfasha gura umugabo kandi hari n'abandi bari bari hari n'abandi nabo babonye ubuhamya bwanjye bamfashaga bagufashaga nuko noneho nishimwe ndamubwira nti dutahe tugera ku kibuye mu mujyi mbona nubwo yaraye yatashye akajya iwabo ya mafaranga umenye batari n'ubundi yarashonje ndababwira we na nyina mujye muri resitora murye bararyangurira nyina igitenge cyiza rwose cy'ibipande bitatu ndakimuha kugira ngo azabasa neza azasigara asa neza mugurira umuceri nk'ibiro nk'abingahe ndamuhereza ngira ngo n'indagara zumye niba ni n'utuvuta n'utuntu twinshi naguze tw'ubucogocogo ndamuhereza kugira ngo asigare nawe aguwe neza umukobwa w'imwuriza retiko tuyizamo turataha aza ruka amazi kugera tugeze Nyabugogo murebye mfata tagisi vatiri nakibona iki kigana akavuga ngo nabeshye azaba ari sinzi uko azaba ameze icyakora afite shitani nahise mufata turagenda dutega tagisi vatiri tutaha mu masiza aho narinda aho umugabo yari yanankodeshereje naranacuruzaga icyo gihe akabutike yego turagenda mugeza mu rugo mbwira mubyara wanjye wundi wari uhari nawe wari ufite umwana ndamubwira nti nishimwe umurebe wirebe umureka abanza rye aveyo umwondore rwose mbanze mwondore nari mfite amavuta rero naguze 2012 ananira uruhu rwanjye ndayamuha arayisiga aratangira aracya buriya iyo wisize mu gifu no ku ruhu birikora ariko anuka ndabivuga kuko niko byari biri anuka pe ngira ngo no muri komenti mwabibonyemo mwabibonye hari umuntu umuzi wapfa sha ndagenda namubwira nti jya ukaraba kabiri ku munsi cyangwa woge nyinuke ujye ugerageza woga koga ndibuka ko n'umuriya mugabo dusezerana yatuzaniye ibiryo muri salumu ahita ambwira ati murumuna wawe ko anuka gutya ni ukubera iki ajya yoga cyangwa ntiyoga ntaroga pe numva ndanamwaye kuva icyo gihe
kantu ko kunuka niko kabi ndabivuze kuko niko biri nge se ko yamvuze buramvuze meza buriya ntiyambabaje kandi akambabariza ubusa cyane ukuri yambabarije umutima mu buzima bwanje numiwe urumva yego muramuwe agira impuhara avuga ati ndabona ahora muri rajipo y'umutuku y'umukara n'ishati y'umutuku ati muze kumugurira imyenda ati nije uzi mu mugi ngo ujya kugura imyenda ati oya ati ntaho nzi shaka kumuherekeza eh yara yampereje arambira ngo nzayimugurire imyenda narayimugurije ari kanzu namugura 2020 afite ubudomo bw'uburabyo namugura 2020 mugura n'imigura 3 y'inkweto yababa we urumva kujya hinduranya ajya hinduranya aguma mu rugo umukobwa aguma ho mwitaho amavuta akayabona ibyo kurya akabibona isabuna akayibona umwana waza gufatwa n'ibintu byo gutonyoka akajya tonyoka nk'amano uyu mwana bitebye uraki faroma zose ziranze kifaroma yo mu mugi iranze rwose mpiga y'amavuta yashobora uwo mwana mpiga y'igisabune cyashobora ibyo bintu umwana we mu Rwanda aho kugeza umwana agize imyaka avuye iwanjye umwana afite imyaka 4 niba tari 3 n'igice ngirango nubwo nine byose nine gutyo ni hafi ne noneho yamuzanye afite ukwezi umuva kukibuye yarafite ukwezi kumwe uwo mbesha yaba ruwe karonge umuzi anyomoze yarafite ukwezi kumwe umwana ndamubana umwana turabana umwana nkakiryamana cyane cyane kiza kibyibushe sinite no kubatonyoka rwose byo simbirebe nkumva nyina ari uwa mwene mama nkumva na maraso yanjye burankunda abana cyane ngewe umwana ndamubana mbaho ngaho umugabo arashira ubwo turanashingirwa ubukwe bujya kugera rero ubukwe bujya kugera umuntu yaje ngo kundoga niko nishimwe anyihereye ubuhamya kuko nge naraye kuri amana icicukiro aho buri bubere aho bwari bugusubira yero n'abanyamashengesho bari bambwiye bati kubukwe uzaba ejo kuwa gatanu uzagende kuwa kane ntuzagaruke nigira kuri amana indarayo aho buri bubere ndarana no umuntu azana njoro kuntega uburozi asanga simpara buhu uwo mwana bajya kumurukisha amaraso amushiramo mbyana ikibagabaga nashingiwe nishimwe adaharari ikibagabaga urugo rwanjye zo rusigayemo ni Maria mura mukuru wanjye nabana b'imfubye ne nafashe ku b'umudamu wari wapfuye babajije ufata abo bana kwirimbi habura numwe nyina wabo hahagaze nyina wabo wa mugore aha hagaze abana babiri babahungu rene na cyusa yego noneho nyina yari yapfuye yitwaga Mutoni yaradufuriraga twese akora ibiraka byo gufura gutyo aza gupfa apfuye babajije ubajyana nge ndabafata yego umuyobozi ati mama dada ko nzi ko nawe kurya bitoroshye abantu urabajyana bakoze nticyo abana banjye bazarya bazarya icyo wow umuntu abana rero dore umugabo wanjye ahantu yambereye ikibazo ngishingirwa bari iyo ngwe mu masizi mukuru wanjye ari yari njyewe nkabwira umugabo ntiwaretse n'abana bakazana n'abanjye bose bagatahuka mukoze ubukwe byabaye ngombwa ko uhita wimuka nari ndi twari karuruma ikaruruma ntiho mwese abana baguma mu nzu twarimo mu masizi yego noneho abana rero ubwo mbwira mukuru wanjye mbwiye umugabo ngo tubazane avuga ngo yango naje kurera abawe ntabwo naje kurera izo mfubyi ngo ahugereje nawe ngo ese ubundi uzahembwa nande ninjyewe rero nkorera Imana ntisinkorera abantu ati hoya simbashaka mbwira Maria mu ntiwankundira ugafata abo bana nubwo ukennye ko nawe uzabagiriraho umugisha ni kandi uzabibona ati reka mbajyane iwanjye yego arabajyana abanjye nge njya kubazana urumva abanjye njya kubazana ubwo tubaye aho ngaho nishimwe aza kumpamagara ati ntorotse ibitaro ati ntorotse mu bitaro wari urihe ati kibagabaga ati ntiriye telefone ubu ntorotse ibitaro nturi hehe ati ndi inyuma yo ku ivuriro kibagabaga ati ahubwo ndangira mu rugo nzi ndavuga nti mana umugabo wanjye nananga murumuna wanjye nge ndahita ndusenya subira iyo narindi nemere mbeho uko ndibayo murumuna wanjye ne kumuteragana ari nje umukuye karongi vuba none umugabo wanjye baramwemera afite umwana ndabimuganiriza nisheri bite ati nisaho ati suri kwitaba ninde ndi kwitaba murumuna wanjye twabana gafite umwana baramuroze ariko bavuye mu bitaro bari gutaha ati murangire mu rugo aze ndavuga nti Imana ihabwe icyubahiro urumwe kije amaze kwa muganga wari utaramusura kwera ibintu by'uko wari urimo nibwo nari ngishingirwa ndi mu rugo ntabwo nigeze rwose musura nawe ntiyatinzeyo cyane yamaze ibyumweru niba ari bitatu urumva akiri muri ibyo by'ubukwe nanjye nari nkiri muri ibyo by'ubukwe yamaze ibyumweru bibiri nashingiwe kuwa gatandatu kuwundi wa gatandatu araza nuko nashingiwe kuwa gatanu kuwundi wa gatanu araza nuko noneho
aje mita nishura moto ndamutera uzige umwana n'umwana se yarabaye nk'agahinja arazingamye karabaye nk'agasaza ukuntu karakunjamye ndavuga nti mana uyu mwana na mubiri we umushizeho gutya ati ati umwana yanze gupfanga no gukira umwana tumuzana mu rugo tumushyiraho ngaho umugabo rimwe asohotse yumva kari kurira ariko katumvikanisha ijwi kakarira ni gakagahera yijwe umugabo wanje atari kuri amwana rwahije anamurebye abona ari no yafite nibitonyoke atubanzura umwana baramubyariye mu bwandu ntireka ntasidarwaye nuko umukobwa gumaho tugumanaho ararya arabyuba aratangira imyenda namuhaye akajya yisubirishamo nkabona yongereje mu matako kavuga nti Imana ishimwe ndabona kabuno kare kujya kaza arabyuba rwose nkajya nezezwa nuko muri umuntu wanjye ndi kubona hari kiri kugenda atangira kujya kuyogoshesha nti wayatere ku musatsi nta mukobwa wo kuyogoshesha wa musatsi wabonye ukuye mu rugo musatsi mwiza cyane ndamusukisha ndamusukisha bigasimbura yahambura none kuwa mbere akaba yasutse Imana yari kugiriye neza gutyo rwose nkavuga nti uwiteka tugire neza nta mpamvu yo kujya muri umuntu wanjye se nabi urumva yego turabana ye igihe kimwe rero mukuru wanjye uriya ubwo umugabo basubiye hanze utarasubira hanze rero akavuga natangiye tugaruke hano kuri cya kintu cy'isengeri cyari koroje noneho umugabo kwa shangaza haza kuba ubukwe habaye ubukwe barambwiye ati ubwo uzaza n'umugabo wawe muzazana nta kibazo turiteguye mu kutegura ikote ishati ibiki amasengera ariko tubatwaye ameshe yose menyereye ko hano mu Rwanda dufata ibintu bishyashya tukabanza kubifura mbere yo kubyambara amasengera yose yari yanditse hanze noneho umugabo arambwira ati arambara arangije kwambara niko utagiye kurishyira mu ngusengeri iriye yegumana ntiwakwigerekeye ikote tukigendera hari nk'aya masaha saa cyenda tugiye mu bukwe ati ho yampisengere wa mugore we ntireka reka ntazo zirameshe ngo ubwo se ngo urabona utari umupfapfa ngo umugore amesera amasengeri rimwe nanjye kuko numva ibyo ambwiye ni ukuri ariko ndamubwira nti nuko ari nshya nagize ngo nta uzambara zitameshe ntazimeshe we ngo umugore w'agasuzuguro ngo w'umunyishizi w'isoni ngo w'ibiki byose ndavuga nti ngo ubwo bwiza bwose ngo wabukuye kuri njye ndavuga nti sheri nanjye nari mwiza ntaba mwiza nawe ntiwari kuza kundeba hoshe wibeshye urabeshye rwose ahita arakara ngo noneho muri make wari mwiza nti rwose ahita arakaranga kujya mu bukwe ahita yiyambura mbona ikote ari kwema ritere hari ishati ari yambuye mpitajya nigera mu bukwe ndamwihorera n'imodoka yanga ko nyikura mu rugo ngujyane n'umushoferi kandi ahari ahita abika ku ntake ngendagira ntega muto ubwari bwabereye kimisagara njya kimisagara mu bukwe akomeza nyandikira mesaje z'ibitutsi umugabo mukumbuye mu migi niho mwabarizwaga n'ubundi ntabo mu migi n'ababa bazima nihangane ndetse umugore cyangwa ugwara amuhamagara amubwira w'umuhanuzi ahita amubwira ati muri hehe twe twahuriye mu mashyuza bafatana nomero nyine bahana nomero yari afite nomero y'inyarwanda umugabo aramubwira ati ko mbone wawe mwari korombereje muri gupfa amasengeri byagenze bite ku buryo urugo rugiye gusenyuka aravuga ati burya Imana iravuga koko mama nawe yari ari kumpamagara ko aje i Kigali aje kudusura n'ibintu byo kudusurisha twari twabizanye wazazanye amafaranga yo kugura amafanta ndamubwira ndavuga se umugabo mama arasanga twashwanye n'umugabo kakanya bunanseka ntahakare kujya aho njye kwiyunga nayo hakibona mama sange nta kibazo gihari mpange nsaba umugabo yariye karungu ngize ngo ndamukomangiye aturinde uri nishimwe cyangwa urinde nti ni njyewe ngo hoya ngo umuntu ubukingura hano nishimwe nzaniye ibyo kurya kuko niwe ushinzwe kumpa ibyo kurya cyangwa kunkingurira ubwo ntiyarakinuka ubwo yaramaze gucya yaramaze gucya utuvuta yikubitaho ubusabune buhumuraho mu madusha busanga amakoga nuko noneho rero ubwo ntabwo ndi butinya kubivuga kuko njyewe ikintu cyose nkivugisha ukuri nuko arangije umugabo nza ntiyakingura rwose mama araza arahagera araricaye ati se ko umugabo we ntamubona ndavuga se ubu ndamuhisha ngeze ryari ubu mama arajya mu cyumba cy'abashyitsi aryame njye ndare muri saro cyangwa njye mu bana baragira ngo ikibaribaza ko impamvu ntararanye n'umugabo byagenze gute
bimubwiza ukuri tibyanze ndamubwana urugo rwose ndabona umugabo byakomeye ati ati mwihorere ati je azaba yacururutse tingo no wiryamye naraye muri salon montebe niho niryamye nzani kuvura ndiyo rose noneho ubwo nishe mwari umushira y'ibiryo arabimushira buraceye mu gitondo mu masaha saa sita mama agiye kugenda niho umugabo yabyutse ararira ye ararira koko ararira ririra mama kubita umutwe ku bibero bya mama yicaye nka ati umukobwa waranyishe amupfuka mahararira ati ubungubu ati umukobwa wawe yambwiye nabi ntiyewe niba ikibazo cyari nje cyaturutseho nimbabarira turiyunga birarangira tujya no kwa Marene twari dufite gahunda yo kujya kwa Marene mpamagara musaza wanjye ariwe muhungu w'uwo mama wacu ni mama wawe tugiye kumukuzanira ati muze duhurire hari ya za ministre mu mumi turagenda turamumushikiriza aramutora nawe yatahaga Kabeza twe dukomeza Kabuga kuwa ruhagarariye Marene nyine kuwa Marene yahagarariye yego kubera ko ubwo muri ADEPR anze kwashyingira Marene yasa kudushingira Marene ahita yinduka ye baduhindu kwa rugamba banyihera Marene wabo ba wabo kwa rugamba bubaho bubaho barakabyara umva uko bizagenda kose ntago nzapfa ntagiye gushimira mama bishop kwa rugamba na rugamba ubwe bampaye abakenyezi bampa ba protokola aho ngaho barya bose twabonye mu barya bose na kwa rugamba nta muntu wo muri ADEPR wigeze aza e bari guhita mutenga bari guhita mutenga o Marene ne nateguye ntiyaje noneho rero reba iki kiganiro ukuntu bo bari mu kugicurika bari guhamagara uwo wari kuba Marene kavuga ngo naramuvuze kandi ngewe uwo twakoranye uwo nakore navuze ngo niwe nanditse ngira ngo ncukumbure ibiri muri uwo mugabo ni Marene bwite oh eh bora bagiye kwa mama Kamaro yo ngiye kabuga kandi mama Kamaro shwe simvugana nawe nawe kutavugana nawe byavuye he kwa Mariamu Mariamu yaragiye aramubwira ati Saudayirwa avuga kwa mutwariye umugabo atubungu ibintu birakomeye mama Kamaro ntituvugana se Mariamu nawe ko ngakagombye kuba mwuzuzanya noneho buriya ni nanjye tuvi ndimwe mu nda gusa mwimwe nyine ni nje na Mariamu gutyo babiri twari bane babiri barapfa nawe turasigara none se reka twere no kujya kure kuko na ruzingirira ubundi iyi nzigo y'urwango itutumba icumbeka nk'amashyuza adahora byaturutse kujya sinzi biri muri Mariamu kuko giye mu buzima bwanjye sinzi kugira urwango nta rwango ngira ko Mariamu amara kubona ko abonye ibyo kurya we ibintu sese mikabira kanga abantu akaguteza abana be bakagutuka buri abana be barantutse ndihanagura urumva kandi yaramwe ngo namiza mvuga ngo nayo ngo ngujimo usomera umpangare ngo hanga nagezeho ndatoboka nari naniwe uri nigura ndinigura rwose sinkubeshya nagezeho ndatoboka singiye kukubeshya yo hari iyo umuntu agutuka akagutuka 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 akagira ngo acitse akagira ngo acitse nagize ntiyenda toboka rimwe umunsi umwe mu bwezo ukuri kose ye nivayo ndangije kandi kuva icyo gihe sinonya kuvuga baratutse bararuha ndarekera yenda nashaka kureba ese mu byukuri ni ikihe kintu cyaba cyarabaye ipfundo ry'urwo rwango ko musiganye muri babiri mwenyine ibyo aribyo byose wabwo akakwegura n'amafuti yawe yajya bamafuti kuko yajya akuryamaho uzana urwango rwavuye tutuye ahitwa irusheshe Mariamu atandukana n'umugabo we yaraje aturi irusheshe azazanye n'umukozi wari umuhungu wo mu rugo gahungu kato gato karaza kamba umugabo we asuma yanga kuba kwa nyina biwanje asuma yabaye iwanje nzavugisha ukuri nzabizire asuma umwana we mukuru akamwe ati mama aba bakora ibintu baryamye ruhande ati buri atuba turi noneho abanyamudugudu bose bakavanga ariko no mugore mwa kagira imana bakirirwa bamuvuga ahantu hose bati umuntu w'umugore muzima w'umukecuru umwana kuri arongorwa n'umwana w'uruhinja ugana kuri yari yaramwinjiye ariwe mugabo we sinzi rero ibyo yabikuye ahubwo akabwira umugabo wanjye ngo dupfa yuko ngo nari narigeze kumutwara umugabo nawe umugabo natwaye wari we ari uwo ku kibuye warwaye sida gapfa yige nagiye kumuso Mariamu byatangiye kera mu bantu nigeze kujya bampaye inkangara ngo umushyire igitoki bwije nyogokuru ngezeyo bigeze mu gicuku yongorana n'umugabo we mbona aciye hepfo y'uburiri bwanjye aratambutse ajya kurara ku gasozi nk'umugabo we amfate kandi azi ko arwaye umugabo we turagigira burinda butandukana ndi igikumi ndi igikobwa nagiraga urugomo nari mfite imbaraga nta n'opfaga kumfata urumva mbese ibyo bintu byose byakomotsaho
numva urwango ari naho rwahereje ndagenda mbibwira nyogo ku runtu mbona narendwana n'umugabo wa Maria muburinda butandukana ashaka kumfata ku ngufu Maria mu yadutanye mu nzara agenda ati koko nti nukuri ati aramutuka umututse biranashira birarangira irwo rwango rukuru kuko kugeza ubwo twari rusheshero nkajya mugira inama ngombwa Maria ubu kuki wankojeje isoni ukinjirwa n'agahungu byaye ngo nama ajya kuneza akagahungu kazantera icyuma ahubwo karasara karasizora ni Imana yakandinze katwikomereze rero inzangano zihera aho ngaho none Maria ma aza kujya kuba rugenda y'igitaka nge ndirusheshe ciye kuri zaburi nshya abantu batangiye kumpa amafaranga nibuka Maria mfite mwene mama we ntimana nti hano yarahasonzeye nti none ubu ariho atese koko subiza amaso inyuma ndamuhamagara ujya rusheshe naramuhamagaye muhamagaye aritaba numva yitabanye seseme ngo yi ni Maria ati ni mama su ati ni yewe antumva nturiye ngo urahashakira iki mba barumbwira aho uri pe nti ntago byabindiraga bikiriho we mbwira aho uri ati ndi ndahantu bitarugendeye gita ntumva nabonye ifaranga vayo nguha ibiryo agira ngo ahita avuga ngo yewe ngo ntago nahagera ngo kubera ko ngo moto nkubirahenze ngo kwagera ni cyatanu numva ni ubusa itega moto uhita umuhereza bitanu warambwe ntiyitegize nyishyure ndi ku isoko irusheshe niho ntuye araza yaje nta nikariso yambaye ngo ntazagira ibintu byose ngo byaramushizeho muhikanzu nadodesheje mu gitenge naherewe sejemu aribwo bwa mbere njya kuri zaburinje umuntu aracyimpa gitukura cyiza icyo giteye nkidodesha mikanzu nziza aje ndayimuho muhana ibihumbi 50 mwishyura na ya moto mwishyura nimusubizayo uwo munsi niho Mariamu yambereye umuntu muzima ageze ku muhanda batangiye kumvuga arabwira ngo ngewe aho sindimo kuko arazi icyo akuye iwanjye ho ntiyamvuze yahise agenda ariko indi minsi yose nahuye n'akaga Mariamu rero ubwo nakomeje kumwisinyaho nyuma ngiye kugura intebe ndamubwira ngiye kugura intebe wamperekeje ukanye tukajya nko mu gacinjiro ati ngwino nguhe intebe ngiye nsanga birasa nabi ahubwo muha 50 yo kurya intebe ndazirekana mfite amafaranga yagiriwe neza Imana yari yangiriye neza njya kugura intebe nziza zo mu gacinjiro birarangira Maria amaza kugaruka iwanjye ati yampaye nk'atahani iwawe nti ni iwanjye nabwo ararya ajyana n'ibyo ajya kurya bukomeza gutyo nabana mwene mama mba mbonye uwo mugabo kubona mwene mama ubundi cyari ikintu gikomeye cyane numvaga nishimye dusabana imbabazi z'uko twatonganye aho irusheshe dupfa ibyo muravuga ati twiyunga rwose mwene mama ntuzongere kunyibazaho ni nanjye rwose birarangira turifotoza ifoto nziza asigaraho ndagenda faranga ni ryiza ubwo z'ikintu cyatumye muha 50 baba bari kumwirukana mu nzu yishyura 15,000 agezemo amezi 3 nyamusigira ngo yishyure kuko umusaza yaranahicaye nyirinzu yiteguye ko ngiye kugura intebe agahita wayamuha mpageze ndazipinga ndazisuzugura ndabangiye ngomba kwica umuzimu w'ibishya gusa nti ngewe ndaguha 50 mwishyure ngewe nigendere ncaho ndagenda moto yanjyanye niyo nsubije za mwizindo niho naziguriye Maria mudukomeza gutyo naho narindi mu masize akomeza kuzurumva ni nawe nsigariye ku rugo nshingirwa reka rero umugabo azaze Maria azaze mu rugo yake inomera umugabo arayimuha si bofu sa si ibintu bikeneye ariko nsa n'uwikanga ndabana cyagiye kuri rusheshe twapfuye ubusa no tupfa amagambo ko hari utuntu ajya akunda kuvuga numvise no mu mafamili yabavuga ko iyo bamweretse n'abasheri babo ngo abyinjiramo n'uwo Petero ni iramwene nyina wanishimwe nawe yigeze kugira umugabo mutenda ya mbere ngo umugabo yamwanze kubera Mariamu yaramwinjiriye rwose ngo arabyica neza arabivangavanga umukobwa birangira atabanye na se w'uwo mwana wa mbere kubyumva neza amatwi tega amatwi wumve nuko noneho nishimwe tugumanaho dadi asubira hanze ubwo uretse tutaragira kujya hanze urumva ngo nuko asubira hanze mwakomeje gushyamirana hari icyo nibagiwe nakwihangana ngo yari ihanganye bugezeho izina ryewe imana yamuhaye kwihangana riba ryo ngo arakomera apfira muri Yesu yego koko di noneho kwihangana rero naje gufata ibiryo ndateka maze guteka tumaze kurya saa sita ajya kuryama naye njya kuryama bigezeho ariko nibuka ko mwene mama ashobora kuba atariye fata isafuriya
twe twaguze isafurani n'izibihumbi 40 mu mugi fata isafurini ni muri zo nipakira umuceri inkoko twa dufite inyama z'inkoko n'izi inka byose bihari mpakiramo byose mugabo wanje ntiyaryaga inka yaryaga inkoko cyangwa ihene noneho ngewe mfata kuri zirya z'inkoko mfata no kuri za zindi z'inka byose ndavanga sari zihari byose byawe bihari buri abigeze kugira isesemi y'ibiryo banishye mwaka ja bavuge inyama bakaruka urumva ndapakira nshira kuri moto mbwira umotari nti tugende twari dutuye ku muhanda urahazi karuruma aho twari turi hari igihugu nurira moto ducaho ndagenda ntihute turagenda tugera ikabuga mpereza Mariyama ibyo mushiriye muha n'ibihumbi 5 bitanongera ntega moto ndagaruka ndavana ubwo mwene mama agiye kurya mushira n'ibishimbo bibisi n'umuceri mubisi ndagaruka nsanga umugabo ari hejuru yanishimo aretse gatoya aretse oya buretse gatoma madame waragarutse usanga muri hejuru sanga bari no mu cyumba cyanjye naho utagira ngo bagiye kure yarari kumukubita ariko amukubita sajya kumwe yari kumwana urancekeje yari kumutsirika urancekeye bari yaba ndasetse nubwo mbabaye nsara muri hejuru muri hejuru basambana kateka jinais sha ndavuga nti ndabigira ibanga kuko ibisi ibintu byo kuvuga mu gihe cy'ubugeni nk'ubu bavuga ko wenda basanze kandi bivugwa ko ari wowe ngo kuko ngo utarugihazwa ngo n'umugabo umwe kubera ko ngo warumenyereye ishyo ngo kaba ngombwa ko ngo umugabo ngo aza kujya abona n'ibimenyetso by'uko ujya handi ubu ni kwihangana bivuze cyane nishimo ayo makuru yose aba ari ko aho ngaha wenda ko kano wagashyizemo kugira ngo yenda ubyerekane ko wera de kandi wasanga iki kintu cyari gihari ko kano tukaganireho mama da byagenze gute kugira ngo umukobwa wamuzaniraga ibiryo kumvaranuka aze kugira ubwo amubumburira iki wenda yaje kumva humura wenda yaje kumva humura avuga ati no numva wahindutse bimeze bite amujyana ubwo jyewe naragiye mbasanga mu cyumba baryamye ntabwo bari bazigarukira wabafashe ishwe barazi kubwo nagiye yamubwiye iyo nagiye geraho musobanuriye ati yagiye kureba wa yagiye ikavuga gishyiriye mukuru w'ibiryo ndiyumva nta nicyo bitwaye ati turasanga nje nsanga bari mu mashuka bariyoroshe rwose bameze neza ari hejuru ye ndavuga nti yewe ntikisi icyo kuvugwa sina no mukubita warumiwe narumiwe ndavuga nti gusa mpita ntekereza ko wa mugabo yahoranye ngo wa mbere bavuga ko rwa sida ntindayifashe ndayifashe pe tirayirenze cyane nti ariko si yandengeje iriya nkaba nshingiwe yayinterereza ndaceceka aranambwira uriya mugabo ngo nuramukumukozeho ukamwirukana ngo nzakumerera nabi shanishimwa agumaho gutyo ndamucunga ubwo mukeba wawe ababaye uwo mu rugo w'umuvandimwe wawe murumuna wanjye aba mukeba urumva ariko ubwo ageze no muri Amerika mamada ko abagore mbazi mu mfuwa muba muri amasaso uya tuvi ndimwe umutima w'imbaraga wazo kuya muvi ndimwe ntago nigeze mbitekereza ibintu byo kumva namukubita ntago nigeze ntekereza kumukubita oya nararebye ndavuga nti yewe nti erega namaze n'iminsi nanone abinkoze avuye Uganda nabwo mufatanye ibyo bintu by'ipiridanse n'ibiki yaragiye gusambana ndavuga se umugabo ko ndeba yakamenye hari amajwi numvise ahantu nibyo da umufata ama presidence ari muri nuza yaraje kumu umugabo avuye safari ugafata igikapu cy'ukajya gutegura ibirimo no kureba ibyanduye ngo ubitunganye sanga zirimo zanakoreshejwe none ngewe kugira ngo nzimwereke ko nazibonye mbishyira kuri turuwari y'igitanda gutya ngo bariho nabyuka zibone sinigeze muvugisha ngo ibi ni ibiki hoya narabifashe mbishyiraho imbere yaho ari bubyuke Pridanse zakoresha uziko abagabo uzisamaroza yo ngaya aho simbizi uziko umugabo yabyutse hari uko nabanza kwikora no mu maso akigira atya ahindukirira andi turuwarira zibonaho zirambikanye n'amavuta ahita bibona ko ari ibye ni pushete ya cya gipridanse ibya bindi bivamo zirabakoresha byose biri kumwe ahita mbaza ngo sheringa ibi bintu bikuye aho wari wabibitse ndavuga yewe nagenderewe shobora kuba mfite ikibazo umugabo tugishingirwa nshiye inyuma ibintu biranyubera ntarambwira ati kugira ngo nkwereke ko ngewe ntakeneye agasuzuguro kawe sinzumve na nishimwe ibi bintu byamenyekanye ko ibintu twabikoze tuvuga nti ni ukuri nta nibyo navuga ntabwo wakwivamo wawe ntabwo nakwivamo bavuga bati nyine ubwo mwene nyoko hari icyo yakurushije boze yagiye gusambana n'umugabo wawe uhari gute ndaceceka
umugabo rafata inzira ajya muri Amerika gutyo asiga mbwiye ko nishimwe atazavaho ubwo buretse gatoya ubwo nishimwe mwongeye kureba na yahe maso amaze kuko numvise ngo hari nasomye muri commentaire muri commentaire ni hehe nabibonye umuntu wabimbwiye sinze ayo makuru kurambira niba ariyo cyangwa atariyo ko nishimwe yari yahanuriwe ko uriya mugabo ari we agomba kubyarira umwana mwiza w'umuhungu rwose ngo basa ngo byite hinse bakabyara n'impanga yego usa n'uriya wanje yee babimuhanure ngo yagiye kanyarira gusenga ngo umuhanuzi aramubwira ati mbonye ubana na muramwa wari we mugabo wawe ahubwo wowe abo mugabo wawe muri ukuru wawe avamo kumbe yari kwereka ubusambanye bwe umuhanuzi we ntiyamenye ibyo ari byo nuko ngiye twaragumanye tunabana neza nta n'ikibazo rwose ntanubwo nijya ngira ikibazo nese ngira ngo bamwe baranahagendaga nta n'uwabonaga ko tugifitanye nta kibazo wowe waravugaga ati njye nabonye Imana inkura sinakongera kuri wasubira mbona abana banjye barya wabonaga abana barya baryama nta kindi ukavuga ati rwashaka bazamujyana ariko mbone amahoro ahinda nuko ubwo rero umugabo asubiye muri Amerika ariko ngo waramusuzuga yaramuciye amazi ngo gafaranga kari karashize kuryo ngo wabuze namutegera taxi voiture mukamutegera moto muhambishwaho n'ibikapu n'ibivarize ngo agende ajye Kampala aho yaragiye kunyura umugabo wanjye asubira muri Amerika yagiye ajyanye 30,000 by'amadolari yarabifite mu ibahasha oya buretse gatoya 30,000 ntasige muguza ikibanza ntasige muguza inzu ntasiga gushingira ka business ugiye gukora yagiye naho kunuza ku maduka guhiga inzu nakoreramo akanayibona ntayishyura akasubira mu rugo kuko urumva gucuruza byahise bihagarara twenda gukora ubukwe bye yarambwiye ati mubirye mubirangize ibyo byari biribwa byanyu nari nabageneye mucuruzaho munaryaho kugira ngo ntazongera kumva ari waguhaye ikiro cy'umuceri none ubwonje naje nta kindi anyohereza amafaranga yo kwishyura inzu no guhaha ibyo abana bazasigara barya gihe tugashyingirwa nuko ubwo rero bigenda gutyo ariko musaza wanjye wagendanaga nawe buri gihe mu modoka barimo kujya mu ntuza mu guhaha ibikoresho wari umushoferi yarambwiye ati umugabo wawe ni ati nembe kubwira ntubivuga ntibiki nabwo ngo yaramubwiye ati kurara mwinzu ugenyine mushiki wawe ntake yatanga ntitwararanye kandi mu mahanga wacu abantu bararana bataranasezerana kuva aricyo cyanzanye yakaba yari no kundaza none ari kumbwira ngo kirazira muri ADPR washakiye akara yaturarana akajya muraramo none rimwe nanabona mutwe dukoresha munsi y'uburiri ngiye kujya kudukuramo ahambwa ati kuri guterura matora yihorere sasa musasireho naho birimo agira ngo aze kubikuramo ngiye ndavuga nti n'umugabo utari mu biki sinabyitaho ndigendera uwo muhungu yarambwiye ati arara n'indaya ati yarararanaga indaya nuko utabizi tutarashingirwa niyo mpamvu numvise ijwi ryawe uvuga ngo nawe wari indaya niko numvise ijwi ryawe nawe wari indaya nti indaya nubwo nanjye byari uko ntiduhuye duhuriza ikibazo twakagombye kuba duhuje ikibazo tukanakundana nibyo turimo bindi bikanarekera ko guhora unyurira nkumbuye imigina kandi nawe nubwo utagiye mu migina ya Kigali nubwo ari umukiriya wacu nuko tutakuzi nuko urumva umugabo rero ageze muri Amerika arwara corona natwe tugumaho tubaho ngaho mu by'ukuri abantu bakomeza kumpamagara bo muri Amerika bakajya bambwira ati amakuru ni meza noneho hari abagore bakunda kunsaba ngo bumvise ubuhamya bwanjye yuko ngo njya mu bapfumu ngo najyaga njya mu bapfumu ariko hari akantu ngira ngo ugasobanure neza iby'uko ngo wagiye umuhambishijwe ibikapu ngo wamara kugira mu nzu kumva bikwanze mu nda ugafata moto nawe ukamukurikiranya bwo wahagira ugasanga bisi ya Kampala ngo irahagurutse tubwire ko nabonye video w'umusezera na korari zaje niba ari zahe yirusheshe bona byabaye ibirori nk'ubundi bukwe korari imbuto yirusheshe yaje kumusezeraho agiye kugenda baduha n'impano byagenze bamuhaye impakado y'umupira bampakado y'agatako ko kumanika mu nzu yego arage turamusezera neza arabasezera avugira ati nzabagurira iniforme nsubiye hanze n'aba pasteur birusheshe bari bahari ndakeka ko ntabeshya ngo nabo baze babeshye muri ADPR mwari mwasuye muri ADPR cyangwa mwigumiye kwa rugamba aba nuvuga ngo kwa rugamba sinagiye gusengerayo ahubwo muri ADPR nge abirusheshe bakomeje kunyikundira aba pasteur babo baravuga ati nubwo ibi byakubaye ariko twe ntitwagutaye bakomeza koherezana korari zaho zikaza kunsura bakaturirimbira tukishima
bakazana ibiseke bose uko koraringana buri muntu afite igiseke bagaturaho tugateka tukarya tukishima tukabyina ibintu nk'ibyo nuko noneho rero bamusezeraho bamusezeraho aza kugenda ariko akazuririra Uganda yego yaraje rero nari ndwaye icyo gihe ndwaye tuvuye no kwa muganga kuri Omega kwivuza nibwo nari ngisama ariko nkabiberwa ibyo ari byo nkumva ndanarwaye bansangamo na malaria bampa imiti turataha tugeze mu rugo arambwiye ati sheri nyamara ubundi kugenda jyewe ngiye Uganda none kuri 12 nzajye kureba inzu nasize nubatse noneho kuri 15 nzurira indege Uganda ngenda ndanamubwane se sheri koko mu byukuri ubiyaba koko imipaka ikinguye nituba tujyanye koko ndi umunyarwanda kazi sinzi ko nahanyura ati ntago wahanyura umugabo aritegura yagiye saa 12 ndamuherekeza mugeza Nyabugogo za mu gitondo za ni mugoroba yego yagiye ni ya saa 2 ubwo yagiye ni ya saa irwose wagira ngo waruhari hagurutse ni modoka ya saa 2 ijya Uganda yitwa Volcano niyo ngo yamujyanye niyo rigezweho icyo gifite amabisi mashyashya cyane arayurira aragenda dusezeranaho aragenda nongera kumuhamagara ageze gatuna ndamuhamagara ntubugeze ati ndi kumva ngo ni gatuna tugeze ati ndi kubona bwije sindi kuhareba yongeye kumvugisha mu gitondo ageze Uganda neza Kampala bagereyo mu masaha 2 saa 3 saa 4 ngo isaba gukurikira hano iyo bagererayo mu gitondo nuko agumayo akomeza kubakisha tuganira inzaho yayigereje mu mate hejuru mu mabata gasigisaka inakinzeho usibye kuyishyiramo ibyuma birabirahure nibyo atasizemo ariko yuri indege ari byo bigezweho aragenda amakuru rero kayo nzu nayo bwo nzu nayo ni yawe ntabwo ari yanjye kuko nifuje no kujyayo wahubwa akantega iminsi ntago nariko ntaha yanjye twasezeranye ivanga mutungo se twarasezeranye ivanga mutungo ariko mbambwiye yuko ngo iwabo muri Kongo ibyo batajya babihagaciro niko bansobanuriye ngo twebwe turasezeranye ko ngo buriya ntago twe tuba tubifitemo agaciro kenshi cyane ngo kuko kuba wantwarira imitungo niyo ntacyo ndamwihorera ubwo niho twatangiranye itotezwa rero nibwo umuntu watangiye kwaga ansigiye inda y'amezi abiri ibitutsi bya buri munsi ingata abandi bataye umuntu arayikoreza ikamumarira iki ingata ubwo ingata yari inde yari je bataye abandi bagabo abagabo bantaye bambyaje batantoragwe ngo bantunge we yantunze ndigiki nico bishaka kuvuga mwebwe bumeze nk'imbwa zitagira abahigi byose nishimwe abaga byumva ngamwanisha inyumvira muramo wawe byarimo vuga nkabimubwira kumbi nanje nizera abantu nabi urimo uratanga makuru ndi gutanga makuru ahubwo ari guhereza mukuru wanjye ati ye komerezaho ubu bameranye nabi birakomeye nuko ibintu birakomeza umugabo arantuka nkajya ndarandira mu mashuka n'uruhinja mu nda ndikisimbiza umwana n'igihe aragiye kumvamo mu nda ngo atakare hasi nibwo rugende kujya mu kivu icyo gese oya mu kivu nashatse kwihura ndira ni muhanga yo bikomeza gutyo mukuru wanjye aza kumubwira ati ese ubundi buri umuhiposho ryangaye ati muhamagana 3 ati nyamuhereza ari 450 akishyura inzu y'iryo 5 300 akayahahisha kubera ko afite famiye umugabo rwose aduhahira nta kibazo mukuru wanjye aramwinjira amubwira ati senkani ibihumbi senkani biraha hano bikuzuza stock uhuri ngo ati sawudara gushuka ukemera turiya n'umuteka mutwe kubera ko yabaye mu buraya we ntuzishinga ubugambo bwe umugabo mbonara yapumbuje 70 60 inzu y'itanu sabwo 70 wo yanyina kohereza inzu 70 50 40 ingahe inzu aratangira renza iminsi yo kuyishyura banyirayo dutangira gushwana ibintu bakamubwira ati rero wowe utinda kutwishyura kandi natwe dufite banki twishyura barashyira batwirukanamo tujya kuba hitwa igasanze dukodesha inzu y'umupolisi aho twari tuvuye ni ku mupolisi ni gasanze ku mupolisi ndaba abapolisi barabahamye kandi bose ni abanyamutara twahoga mu nzu y'abanyamutara gusa nuko tubaye gasanze turahabaye Mariya mumbona atangiye kujya ziwanjye akifu agafotora noneho ngo andi makuru umunsi nari narabuze uriya mwana umugabo akantegeka kujya kumushaka akampa n'amatike neri Mariamu yashatse kumerekeza nyoberwa impamvu naho nitirika y'umugabo atigenda urebe ko kuko agiye gushaka umwana uncungire tujyana na Mariamu nkajya ahantu urukundo iminsi namaze y'icyumweru twari kumwe aho ndarararaho umwana baramundiganya bakajya bavuga ngo namubyaranye na se n'uwo mugabo waho yariganyirijwe
ngo twaramubyaranye mpamagara isa w'umwana ndamubwira nti wowe kwa gatandatu umwana azagera hano mu rugo uzabuhari umpamirize ko uyu mwana ari uwawe nanjye kuko ubuyobozi bushobora kuzamusubiza uriya mugore umugabo araza ntiyamufotoye akabimwohereza akamubwira ati do reba ko yari mu kumuha atamugaburira kuko nanagi yarambwiye ati yaratubwiye ati mu nyarurire njyewe sinzi kwarura kuri biriya bintu ise abiyongi yahitwa inyakariro inyakariro za rwamagana eh ntazirongo kujya kuri bife kwiyarurira ibiryo ndagenda ndamwarurira ndamuhereza nimuhereza Maria mankubita ifoto neza ndi kumuhereza umugabo ngo dorita ngo doreye ngo makaya sinakubwira ngo umuce wanjye yageza hote ngumva ngo urwo rugo ndaje nguhe divorce neze divorce tukiri karurumo turashira tugigasanze Maria matanga makuru ntabizi mubwira ibyahe nibyahe akaza akajya mu matwi yanishimwe nkabona bari kongorerana nari kumbwira tujyumereza makuru yaha nanjye mfite uko ndi kuyagenza kandi igihe kizagera uzi iwanjye apana kugumaho kuriya mugabo nawe umwegukane eh atuzi kuri igishwe umuntu agira umugabo muto kuri yawe umugabo muto se muri wa mugabo andusha imyaka 11 urumva barangije Mariamu tuza kwimuka tuviriya tuza hariya muhanga tuhazanwa n'iki bari bandugiye umwana baramuhumanya wabona nda mu byaturutseho mwana aramuhumanya arashirira amera nabi tumuvuriza ikarongi umugabo arambwira ati ntiwongera kurenga cya kigezi gisa nabi ubwo yavugaga nyabarongo nyabarongo atunyunsubiriza umwana i Kigali buriya yaravuze ngo umugabo ngo uriya mugabo ni nuwe koko nanjye nta nahonjijwe ngo uriya mugabo yampaga amafaranga ngo yo kuvuza umwana amafaranga namuvurishije bwa mbere wabo banyoherereje amafaranga amafaranga menshi namuvurishije nayoherejwe n'umudamu wanyikundiraga wabaga hariya witwaga Beata wabaga muri Amerika uvuze Bea ndibuka hari undi ambwiye ngo niba yitwa gute ngo bajyana mu bapfumu ikintu ngo bagwaga amafaranga ugende mu bapfumu ngo ukajya kubajyana Tanzania ngo kandi ngo amafaranga baguhaye ngo nka miliyoni ngo ukayaturirira mu rugo ngo Beata se oya ntabwo ari Beata n'ubundi muntu oya hari abantu koko bamumagara ngo bivuze mu kanya ngo byo reka mbivuge neza kuko nanabasabye imbabazi biyumve simba avuga amazina hari aba mama benshi bambonye muri Amerika ngo kuko natanze ubuhamya bw'umupfumu nagiyeho akambwira ngo abonye hari imana nzakorera itari yo mu babo noneho bakanyu barambira ati watubabare ukatugira ko umupfumu nabahakana nti bashaka kubyemera none kubitinza ramfite mu rugo nti nta kibazo ndabagirayo bayohereza koko nka yakoresha ubwo nuvuga ngo ibyo nibyo kubera ko haramaze kubona ipashi maze kugabanuka batangiye kwiga andi mayeri yo kubikigali none se umuntu ari kugwa amafaranga ujyana mu bapfumu nabo babwiraga nti ndatanga mica 10 hanyuma imana igende isobanura ibyabo hanyuma nanjye ndi nyarye koko narayariye nibyo pe nibyo rwose cyo singihakana ntago ngihakana hari abagore nase baramwishuje ngo nyine ngo ajya gusebya umugabo nyine hanyuma nayakoreshaga ntari kuguramo n'imyenda ye n'ibiki byose se aha ikindi cyo rero ngo umugabo aramubeshyaga ngo akagwa nk'ibihumbi 200 byo kwishyura inzu ngo katumbwira ngo isakoshe barayinshikuje ngo akaba yohereje andi kandi barananize bakaniga kanabibona ko mfite n'inkovu dore nahangaho ureba harimo akitsanga gutya ari intuza bankubise mwibuye gutya hakagira hakatebera baraniza aramuruvumera baraniga abanyambura ishakoshi ibihumbi 250 barabitwara n'ejo bundi nabwo nkora impanuka yamenyo yanjye avamo ayangaye ntayirimo n'ahubwo bayavanyemo bayashinguzamo ko yari yacitsemo kabiri nabwo nakoze impanuka mfite amafaranga yo kwishyura inzu nabwo barayatwara umugabo aranyihorera aravuga tuzaborera aho ngaho sinzigera nanakuvuza ubwo rero tugeze aho imuhanga nishimwe atangiye gutanga amakuru neza akajya ahereza Mariamu amakuru atariyo apfuye amazima amabi byose baragenda banteranya n'umugabo umugabo atangira kumbwira ngo ndi umuteramwaku ngo uzi ko ngo nkubwira si ikintu ni ngo hari akabi ngo umuntu ajyamo ngo akagakuramo umwuka ngo umwaku ntubwo nakanjye ati semigari ko nzi ko ari abanyarwanda uburyo atuka abanyarwanda n'uburyo avuga ikinyarwanda nawe bawe ubwoko bwe ngo ntashaka abanyarwanda ngo ntashaka iki ariko hagati aho tukiri aho akiri hano mu rugo ati tukiri kumwe hariya aho twabaga yarambwiye yitegereje bari abana badadara bareba ngo ariko abana bawe si abatutsi
niwe ntikubera iki ati genda ati base bakora iki ndavuga nti se wabo ni umupolisi yabaye mu gisirikare ibintu nk'ibyo ngo njya ubwoko bwaratwishe ngo buradukubita muri Kongo batwicurwa gashinyaguru kugera sinzabarerera jewe niko yambwije gurutse avuga ibya badada nuko ukabura bikase oya nuko koye kamera nzimaze higi no oya nacyo ntacyo twumvise barabyumvise urumva ibyo bivaho ndazizi kamera ndazizi nuko kagira inkuru rero mama dada ubwo arambira ati none utari byo kubarerera byo byibagirwe ibwo yahise atangira kwanga kurihira abana ishuri Mariya maramubwira ati ese buri urihira bari abana bazagushima bizagenda ati bari abana be ati gutya numva arambiye ngumva ngo wamugane wa mwene nyoko ngo nta nayo nzongera kuriha ayo mashuri agira amagambo aravuga ntago yakwishira rwose ubwo ubumenye soko y'amakuru ibyo umubwiye ahita bivuga nyoko ati wa mugani ikigani cya mwene nyoko ati yarambiye n'ubundi kubarihira ngo nze bazamenye ko ndi se wabo ati rero n'ubundi nibarorere neri na dada bavamo neri yarageze mu mbere secondaire dada ari kusozo wa gatandatu bavamo baricara kugezana n'ubu bari hariye barandamwinginze bamwandikira message bamwanga ngo dadi reka tugusaba ikintu kimwe nk'umuntu watureze wadukunze ukadukiza imihanda ukadukiza kuba mayibobo reka tukwisabira kandi kantu rwose n'ugakora imana izaguha umugisha kabane nako kanyuma wende twihere amafaranga tujye gucuruza bambe tujye kwiga gusuka yarabashubije ngo nzareba birangirira iyo ngiyo bicaye hariye nuko ubwo byarakomeje gutyo aranuka anuka ngo nda ahita mbwira ngo none ngutari akabise ngo ubone utari nk'inzoga y'intema abantu bananiwe kunywa nahise mubwira nti mbega umugabo mwiza uzi kuganira ntirewe ntireka nkubwire mfite umugabo mwiza cyane ntuvuga neza nti no mubo twahuye urabaruta nti niwe mugabo ubaruta bose nti sheri tugaruka kuri ka kantu umuntu wari wahanuye ubukwe nawe ko wumva bari bamubwiye n'abandi bababwiye n'ukuntu mwahore ibyo mwabajije se Imana yaduhuje turarangara satani yaratwinjiriye mwigize mushaka kumenya ngo murebe aho isoko ikibazo kirimo kirava kujya ku mutsindi yo satani ishaka kumusenya byigize biba bavuga ati sheri ko twabanye Imana yavuze ko nabonye ibiganiro mwagiye mukora cyane cyane president mwakoranye na Freemax maybe ariko cyane cyane kuri ibintu mwavugaga iby'Imana kubera ko ariho umwuka w'Imana bavuga iby'Imana cyane president kuri zaburinje ni ukuvuga ngo mwigize mufata akanya mwikoresha kanama muravuga ati reka tubanze turebe umugabo mwiza oya ngewe naramubwiraga nti ariko sheri kubumbwira ngo nimpaguruke mu rugo rwawe ngo ntumuke ko dusezerana twasezeranye ko tuzabana karamata tuzatandukanwa n'urupfu cyangwa Yesu aje uri kunyirukana ngo nge numva ni we turi kumwe nk'amatwi n'amabinga niko namubwiraga agaseka ngo ngumva ngo uri ikiburira bwenge ngo uri ikirinya hamwe ngo ugaburirwaho ehe yarantutse we yarantutse ndanabifite ari ibirekode byo kubikinya hamwe na mabuko yarantutse nabwije ubundi mabuko yarantutse aravuga ati umugore ni umurozi mubi ndetse ahubwo umutubwira tuzanatwica ati gusa iyo dupfa tuba twarapfuye kera umugore ni umurozi ni umuki ni ikigoryi ni ikinya hamwe nacyo kirirwa kicaye hamwe gitegereje kurya imitsi yawe ayo majwi nayo ndayafite umbwire nyaguye nyoko bukwe mabukwe ari muri Amerika bari kumwiriya bazi ko bafashe Imana ku makora bazi ko ibiri kutubaho bo bitabashyikira Amerika rega ni ijuru rito ariko ntibakirye reka bafite ishingiro ku buryo batuka umuntu akagera nabwo uvuga umuntu ngo ni umurozi none se ko bata ngo n'ubundi yarakuroze noneho umugabo rero aho natangiye gufata umwanzuro wo kumenya amakuru ye neza yarambwiye ngo uburozi wanterereje ngo nkavaha muri Amerika nkaza kugushaka ngo bwarangiye ngo sha ngo burya bugira iherezo koko ndamubwira ye ndi umurozi mvuye gushingura mama mama yarafunze nuvuga ngo cyagiye ambwira ko ndi umuteramwaku nagiye mu kivu ku gisenyi nkurwamo na fifi yarapfuye ku gisenyi ngira ngo uramuzi yo fifi ndi yo disi fifi disi imana imuhaye iruhuko ridashira ishano kuri umwaka urashize urenga urarenze n'umugabo yari irongoreye umwe babagiye gukora ubukwe urumva bari basohokanye baraho ku mazi kuri Brussels mbasanga ndagenda ninjira mu kivo ndahagararamo ntegereje umutundu uturuka hakurya ngo uzundahe ukuraheba kubure yee bambure kuko hanirirageye muri kimwe cy'umukara mukara
noneho mpagararamo nari nasezeye ba data ndavuga mufate amafaranga 10,000 mfite 5 ndabitegamo nituzabona namvuye gusura Fifi kandi aribyo ngiyemo ntegenda mpagararamo ntegereza mutunda nguzunda he neza ubura nk'iminota 3 ngo ngereho nibwo Fifi yahise aza abavuga ngo uriya muntu ngo bitugu bye ko bisa nk'ibya mu madada we ngo kuri YouTube ngo kuri zaburinje ahita nkebuka gutya ngo mu madanti karame ngo uri kumara mwiki mwa amazi ngo no tugusuhuze ndagenda basuhuza hanyokeshereza ifi ifirananira naye kenya nakwibuka ukuntu yambwiye ngo ngo akabikange nkahita nciro Fifi ati ndashaka ko tujyana mu rugo kambwira ikibazo ufite tugiwe nahamaze icyumweru mpicaye akoherereza abana amafaranga kuri momo Fifi ngo bariki urumva ngumayo cha Fifi ari umuntu muzima yarumugore mwiza we mbese sinzi ukuntu namukubwira yari nabuze umuntu frazaratabaye eh noneho ndangije ara aza kumpamagara video ukora uriya mugabo ari ku cyumweru muha Fifi ndavane simwitaba pe Fifi aramwitaba ati rafiki yangu bite ati habari zenu mbese ibintu nk'ibyo bavugana rya ringara ryo hako eh aramubwira ati none se ati reka nkubaze kucyucurira mu madada ibintu yavuyemo gwara umubwira mu migi nako kagera naho umubwiye umwako mu maguru ye ayo maguru koko nuza nuzasubira nanga abantu bakubita abantu mana we tababaye nge ubukwe bwe bwabayeho nyine bubahungaho burahaba burahaba bukajya buri narababaye dese ukuntu bwabaye nahari sinzano wari waragenda nuko sinzano wari uherereye nuko noneho ubwo ubukwe bwo bwabanje kujya bupfa ariko kuri 27 z'ukwa 10 buremezwa noneho burahari noneho tujya kukibuye utujyanye se wanishimwe ari yafunguwe arari wanje buracyanda haha imiceri ibiki amavuta ndamuherekeza mugeza kuri ka gasozi nyine kakanye nazamutse ngiye nsanga Maria mu we amaze y'iminsi niba ari ibiri yego turicara rero uwo mugabo ise wanishimwe aricara tubaza ati ngize amahirwe yo gufungurwa none nababoneye rimwe twe twajyanye mu modoka ambwira ati wampa Maria mu nkamubona ati nkagunga turagenda nawe ngenda nishimye ko mugiye kungwa atwumvikanishije byaryoha ngezeho nsanza nahari mpamagara umugabo wanjye ku ruhande ndamubwira nti ubu data wacu agiye kutwunga yaje ntitwumva ahantu bipfira ariko noneho Petero niri uriya mwene nyina wanishimwe nawe uri ku kibuye yambona nagiye ikarongi wakamuhamagara amubwira ngo uzi ibintu yavugiye hano ikarongi kandi sinigeze ngira umvugisha ntibaye se ubwo ibintu avugiye aho ikarongi ni ibiki rimwamagara murumuna we ni mukuru we nishimwe aramubwira ati ngenda nifitiye umugabo muri diaspora ari wankunze umugabo yankunze ari ashaka kunyereza n'amafaranga Maria mu yaciye inyuma amuhasuma Petero nirabibwira murumuna we turi bari wa mukuru wari wanje Petero nari karongi mwiranisha imwe nonese nishi kuko ibyo bintu ubwo Maria yabitinyutse n'igihe amaranye na ni Petero niratumva ati baranabagome nishimwe arasara arasizora Petero nirasara ati barabavuna muheto bantwari umugabo nese ni nishi Petero nira ntarwaye ati none se uwo mugabo muri diaspora ararwaye ati ubwo wenda ararwaye wenda rukuntu babe bagiye guhuza ikibazo ni hey ntariko bamuhe mukiye nabo nibagende none se ubundi Maria yamaramuyobewe nyine ko ari byo akora ari uko akora aturibuka ubushize ati sawura mwana wanjye wa mbere ko Maria munamujyanye kimisagara kumumwereka ati yarangiza kwinjira urugo rwanjye akarusenya akanga ko umuhungu antunga akanamubwira ukuntu ngo papa ari ntera hamwe ngo afunze abivuga kuri telefone ndamuganira hira niburiyane ko yabigenje ati na Petero nako kunda Maria majya gukora akazi ko mu rugo ntazi ko yamukoreye ibyo bintu ati nuko nyine kubura kukagira tugiye nsanga bya bintu byose ahubwo Petero nera yavuze babimpirikiyeho nsaba imbabazi sinigeze mbihakana navuze nti ngiye nibyo byose muri kunshinza ntimumbabarire ni ngewe ndurutugu rugufi ntabwo nakura ngo nsumbi zose mukuru wanjye ni mukuru wanjye Imana imbabarire ko namuvuze nibyo byose Imana imbabarire pe mwihanaho birarangira ahita ampereza invitation yarazifite aho ngaho ngwenda rero ngo noneho uzataha ubukwe bukwenda butashye rwose bwiza turabutashye turarya turaselebura rwose bigera ndavuga ntagize ubukwe nk'ubwanjye pe nuko bwari bwiza pe bwari bwiza rwose yakorewe ubukwe muri ntuza hari yara muri ya hotel y'abadeperi ngira ngo se wararira muri Dove simbizi ariko Dove niho twari turi
Basezeranye Nyamirambo. Basezeranye Nyamirambo ariko baririye muri Dove. Wow. None no, twebwe rero nange. Imana arabategeye ariko. Yaradutabaye nuko yaradutegeye. Ariko ikibazo ntidushobotse. Simwakwiyunze. Ndashaka abantu bunga babavandimwe. Ntago uri bunyunge gute se yaramaze kunsenyurwa yararusesereye rukaba rurangiye rwarahenutse. Ariko buriya rega none se papa bebe daddy uyu munsi nyuma ya biriya byose navuga ngo kugeze hano ukabona ngire ngo inzu muzayisokamo kwa gatandatu muri mu cyumweru cya priyave turi ubu turenda gusohoka mu rugo kwa gatandatu yego none ni ku cyumweru tuba twaravuye mwejo mwe mwaravuye mwejo tuba twaravuye mwejo ahubwo bureje azaza kutureba oh katika rejo nubwo azaza kutureba murajya he ntago mpaze mutamfaranga kwicura inzu nta n'igicari cy'icumi nge mfite mwabuze byo kurya murabona yenzu ese ubu nabakiriye urabona ntabuze ibyo mbaho ya ntakibazo kandi mwumvaga muri abanjye mwakagombye kuza nkabakira ya ntakibazo noneho bifite tugende tujye kuvuga ibyo bintu byose nge mbanze nirebere noneho tugeze ahangaha urabona afite famiye abana nayo bareba ntawe nuragira umukuvuga ati ndeka mpamagara umukwe wanjye numva uko bimeze ariko akakanya umuntu ashobora kwibaza biraza kugenda gute mama tujye gusubira hasi ugiye gusubira heko niba umugabo avuze gutyo uko byaye ufungiye inzira n'amazi ukamaze ameza ngahe hano inzu itishyurwa rwose ukaba ufite n'umwenda w'amata hariya ikaruruma 380 ayo mafaranga ariko ngo barayaguhaga ukajya kuhajya ntayo yampaye nkubwije ukuri nge mvuge ese umva ndi kuvugira kuri kamera nyabaye ko ari si yose none se umuntu amuvuga nabi erega ntago umugabo wanjye twigiye tubana nabi ahubwo yazize kumva amagambo ntawe ubundi ibyo byose yakabikoze yari yamuhamagaye aramubwira ati wa muhungu we mbabarira nzagushakira amafaranga yawe nyaguye ubwo rero nuvuga ngo bidogereye nta yaramuha iry'itanu ryo muri 2022 iry'itanu ry'iki ni 380 numvise bavuga ngo bo baramwe ngo ni 150 oya ni 380 twafashemo amata rwose kwa Byiringiro Fabrice karuruma hariya rwose hariya tuzamuka hariya rwose niho acururiza Byiringiro Fabrice 380 ko mwamukubise inshuro yarihanganye n'umukristo nkajya mubwira ntihangane njyewe iwanjye ntibimeze neza nibimera neza buriya wenda hari bizakunda yaguhe ndereka ngo inomero ye wowe mujye mwipangira jye ntacyo navuga bagezeho buriya mugabo ampa n'agataru ampa 50,000 ncuruza agataru ndagacuruza inyanya ndazirukanka na ye bakajya bavuga ngo ndi mani ko mfite ibyo ndimo ukajya agataru akabasi ni agataru ari kubi hano imuhanga bigezeho nyine bagura imaneko bakaba batura mugore ungana kuriya biro 140 n'akabasi ku mutwe ni umusazi birangira rero ambwiye ngo ni imbyihorere hari ikindi kintu uvuze gutyo ngo yigize kukubaza ngo ikintu kiza yagukorera uravuga ngo kereka ngo kuva wabaho turafata miliyoni mu ntoki yitwa iyawe nta kindi kintu ugiye kwipanya utagiye kwishyura inzu utagiye gukemura ibindi bibazo ngo yitwa iyawe yarambwiye ngo kuva navuka ngo nafashe amafaranga ngahe mu ntoki ndamubwira ntuzi ko ntarafata miliyoni mu ntoki ni ukuri na n'ubu sindafata miliyoni mu ntoki mana igufatisha 10 miliyoni 10 ehe nararangiye mu ijuru napfuye faranga ni arangije arambwira ngo nzaguha amafaranga wishime nahari kuninura nuko nategereje miliyoni ye narayibuze ngo yaguhaye 170,000 n'amanyarwanda nani wibigabanya eh bambwiye ndakubwira ibyo nabwiwe ubwo uragenda ukosora ibyo 170 ngo waguhaye ngo ukoremo akantu k'ubucuruzi ngo wagendaga kuri butike ugafotora inyanya nkuko wajya no kuri butike zimwegeranye hano ugafatirika kamfotore noherereza umuntu nanjye nkorere tuno tu etajeri n'urugero ukabohereje umuganga business irimo iragenda ngo amafaranga aragenda uyakemuza utubazo twawe ngo ikintu wakoraga ngo wahitaga wicara mu rugo akaguruka gashyira ku kandi ukadutumiza zingaro umubiri ururimi inkoro ukataho wokesha ukatutumiza mu rugo ugashyira akaguru ku kandi gukivovorera niba narabiryaga nabiryaga uwo mukobwa tuticaranye tutari kubisangira ubwo nabaga nabirengeye nyine niba ariko kuko byagenzera ubwo nyine ubwo urumva nyine ngo mwara yariye ngo umuyaryaga gato ngo uhita umubwira ngo inyanya zari zisigayemo ngo zaboze ngo zahombye
ngo gishoro kirashize nuko ngo byarangiye nta amafaranga yigeze ampa kuko nishimwe buriya rero nishimwe nawe haraho namusetse nabese ibintu byose umugabo wanjye yabaga ari kumbwira yabaga hari ahica ndi ruhanda ibyumva ni ibiki buriya je byananshobeye buriya byanshobeye yavuze ko natukanye natutse umugabo wanjye imbwa reka reka nawe nigeze ntuka nawe yabivuga uzambabare ndaguhe numero y'umugabo wanjye ngo yari kuburotse nimero zawe zose arazi burotse ngo yari ko ndayiguha sinyifite nyine iraborotse ariko sitwaye ariko njye wanjye ntiwe iwawe ntiborotse uzamuhamagara umubaze uti koko uriya mugore wawe yigeze akwita imbwa rwose nabikwemerera uzajya ahangaha wowe ubwawe wiganirize njye ubwawe mpita nikoresha ikiganiro uvuga uvuga uti ni ukuri uyu mugore koko ngo yatutse umugabo we ko ari imbwa dore akanwa kanjye kaba karigeze gatuka umugabo wanjye namubwiraga ko ibintu akoze ari byiza imana imumere umugisha nturakoze cyane ntumbwiye amagambo meza sirya nsubiza umugabo wanjye igitutse ni ukuri turinze dutandukana mwatandukana nawe none se amahoze ni ibintu bisanzwe bishobora kubaho ubwiyunge bukaza kereka niba yamakiriho akiri kumwe nawe akimwumva ntago twabyanashoboka none ikindi cya kabirekana nakikubwira ubwo naje kubona ibitutsi byo bya buri munsi buri munota njya mpamagara umuntu wa Uganda iwabo mbaza umuntu wa mwene wabo w'Ubugande ndamubaza nti mbwira amakuru yo kwihangana kuko ibi ngibi ntago Imana yaba yaramuhaye umugabo ngo bimpore n'iki kigeragezo iyi ntere iyo ngiyo ntimbabarira arangije arambwira ati kwihangana afite umugore we w'isezerano mukuru bafitanye abana 9 n'abuzukuru 11 kandi koko nibyo muri Uganda muri bamwe bangahe batatu bari Uganda abandi 5 bari Uganda abandi 5 bari muri Amerika n'undi wa 6 n'undi wa 7 ni benshi abana abuzukuru be Afite umuryango munini arambwira ati umugore we mukuru w'isezerano barasezeranye bafitanye n'ibyemezo by'ubusezerano arakinyohereza arakinyereka ku ifoto arambwira ati do se uriya ko basezeranye nti yego dis atubwo rero ati ndavuga nti buziko uyu ari wo mwakuri kunkurikira akabishwa umugabo antuka ari kunuka ari imyaku yatuziye yaba bana yataye n'uyu mugore we yataye basangiye amarasoma mabisi bose ari abasore ari inkumi rega bira bintu bitera umwaku gutuma umugore we mwatangiranye ubukumi n'ubuto mu busore na bibiliya sinzi ukuntu ibivuga ariko bivugaho ngo mu busa mu bukumi bwa mu busore bwanyu mwatangiranye bari umugore wawe urumva abana 9 arabata araza dukora ubukwe nabizi anzanira icyemezo cy'uko ari ingaragu akuye Uganda arabinyoherereza bishugurika gukuntu ntazi uko ariko na za rekomandasiyo z'ahasengera so barasenga ndagenda ndazerekana hariya hose mu macaci no muri ADPR hose barazibona ariko tukibaza ngo kuki bohereje icyemezo burana kimironko kuri ADPR kiriyo cy'ubusezerane bwiwe urumva hari icyemezo cye cy'ubusezerane kimironko kuri ADPR no kwa rugamba hariya kuri BDC dakiriyo cy'ubusezerane bohereje bavuga bati dore icyemezo cye cy'umugore we w'isezerano nyisama n'imburya ndi ku mugabo utari uwanjye mu byukuri kuko twasezeranye wambaye inkweto itari yawe ariko si uwanjye impeta yitaye muri Amerika kigerayo ngo itwarwa n'amazi arambwira ngo kabishwe yagiye n'ubundi ntiyari impeta yarabinyibwiriye ndavuga ubundi uyu mugabo ndamushaka iki namurekuye senga amashengesho y'iminsi 5 ngo numve iki icyo nanarota n'inzozi nibura zivuga ngo hoya nuwawe ni mugumane tikomerezaho cyangwa se ahubwo mbona niyari ndi mu rutoki umuyaguraje ngo iragiye mbona iminutsi iri ngo ngwiki n'ukuri umuyaga cyangwa arahita umuyaga mu muyaga oya n'ese gatoya ntago yagiye mu muyaga nk'uko tureba umuyaga wo muri mu nzozi oh mwiyereko eh mu nzozi oh nangize ngo niragiye ndayibura wowe wari wambaye impeta gutyo kuno umuyaga uraje uraje inkuramo neza uyinjoboza mu rutoki urayijyana undi muntu aramamagara ati nabonye impeta wiyimpa ati urangije umbwira ko yari yagateganyo nti ngaho da nturamenye urajye hirya nuko birangiriraho ubwo rero mu by'ukuri umugabo ntaramusezeye kandi n'ukuri sinzasubira inyuma ngo njye gufata umugabo w'abandi biriya si ibyanjye nibaze ko kuko yari yarasezeranye n'uwo mugore nanjye nkaba gahindukira tugasezerana none se ubwo umugore ninde mbwiza ukuri umugore ninde pasi birakomeye umugore w'isezerano w'abana 9 n'abuzukuru 11 njyewe ndi uw'isezerano w'umwana umwe umugore ninde
no mwese muri abagore oyo uri kumva arinde mwese muri bo umugore we nuwo abantu 9 nabuzukuru 10 namwe muri bo rero yanashakanye nawe mu busore bwabo oya nyine no kuvuga ngo kubyo umugore mwese kandi njye makuru mfite Mariamu nawe ashaka kumushingirana ishimwe kwagiye kugaruka gushingirwana n'ishimwe se ubwo biragenda bite agiye kuba Efuremu se agiye kuza gushingiranwa na nishimwe nanaza niho azashyikira niba mutanabizi mu bimenyi azagaruka mu Rwanda yazaza mu Rwanda aje kwiburiya mwana we ngo amujyane azaza ajye kwa Mariamu umwana wo kumwiba byo ntibishoboka ngo azamwiba ubushize yaramborotse makumboroka nkoresha indi simukadi mpamagara Marene wanjye bwite wambaye hafi mu gihe cy'ubumarene ndamugana ngiye ngiye gukina gahunda yego zijyanye nuko ari wowe muri kuvugana noneho ngewe ndebe ko namukuraho amafaranga yo gushyira umwana mu ishuri umwana ntabwo yiga se ntabwo yiga bimwana ntabwo yiga umwana nawe ntabwo yiga ntabwo bishoboka ntabwo yiga oya yende ibindi byo ushobora kumbwira nkabyumva umwana we ntabwo yiga ntabwo yiga none se haramuna abonyanitse muri commentaire y'urugendo ngo zagende uje muri embassy uje gutanga case kubera ko afite so afite ubwana y'u Amerika se nta ubwaye banza ntabwo afite abandi bose bajyanye barabufite biwa ariko banza ntabwo aracyari kuri satibuhunzi oya ariko wajya gukreminga child support ngira ngo ni ibintu bishobokanye nabonyana no bundi bakomeje kubimbwira mu comment yose bahereje ku ma YouTube bavuze ko ngo nzajya kuri ambassade ariko yarambwiye ngo uzagende nguzoho ugende umanza oya uzagende uzagende ufite ibyangombwa byose fite byangombwa bike none rero pass reka nkubwire yego maranye iminsi akababara kuva mvutse ntarishimo yesu we kuva ngewe mvutse nta munezero ndagira kandi nkarwanwa nabo mu muryango none rero pass aho bigeze ngewe ndumva natabaza ari president wa republika nawo nabonye ugira impuwe muri icyo gihugu akanta barakampa ahantu ho kuba nkatunga ababana nabyaye mu gihe cyanjye cy'ubujiji no mu bujiji uko nabyaye umugabo yambwiye ko ngo namubyaye nk'abandi bose reka nkambwire amata ibyo ntanaho bihurira ugiye kumfasha n'abantu badakurikiye kino kintu bakize ntawe ivanga abana bavuye mu gihe cy'ubujiji oya kubera ko narasa nababyaye mfite umugabo nyine ufite umugabo nubwo ufite umugabo ariko umwana niyo uvuga wavutse mu gihe cy'ubujiji nawe azajya yumva nk'iki kandi babizi ko bavutse nabi barabizi nabo oya none se ubu ise wabo sabagabo bane nababyaranye kuba turiho kumara n'impanuka oya ntabwo ari impanuka none se tugaruka ku kindi savuze ngo ntandogeze ukuramo abantu babanaga mu mihanda sarimo nk'umuntu waza kuramo inda 12 n'uwo njyanye mu buraya nawe yazikuragamo kanya ni nko guhuhaho urumva ntarimo kwinjira mirongo kugise wababyaye narababyaye ko nabana bari ku mugambi w'Imana aba bana bari ku mugambi w'Imana ni ku mugambi w'Imana pe ndabyemera none se pass reka dukosore iyo mvugo turi ku reka tuyikosore Imana imbabarire kandi neshereze sinzogera no kubivuga ibyo bintu abana nabo mugi ariko nukuri aba bana nab'igihugu nab'igihugu aba bana nab'igihugu ndinginga perezida wa republika nanyumva akaramuka hari umuntu umubwiye ko yumvise uwo mugore azandengera mpaho kuba nigeze no kumurota turi kumwe nabyutse mfite ibineza nararanye na perezida wa repubulika y'u rwanda ni n'umuhungu we ndumva ibyishimo byanyishe rwose mbabare niba ari kunyumva amaho kuba ntaze ubuzima bubi kuva waramurose rero buriya ruri kumwe n'imana naramurose inshuro nk'eshatu ndavuga nti mbega buriya mwirose perezida mu nzozi ngo uburose imana ubuse nzamubona uzi buriya yari kuguhinza usi yari kuguhinza numva umuhungu we niwe wambajije ngo ndifuza iki uyu nguyu w'umusirikare uyu mukuru uriya mukuru urya muhungu mukuru cyomuro arambwira ati urifuza iki ndamubwira nti ndashaka inzu abagore batatu barongorera n'abashaka kuyimburisha ngo ngwiki ngo mbona bari kongorerana ngo baravuga ngo uriya afite umugabo ngo muri amere ni mwa bagore mwe amari iki mwaretse remvuye ngo no gufurira umuntu yo ngo umuhungu aravuga ngo ntitaye kuri biriya byabariya ngo urashaka gutura he ibyo niyere ko ari kumwe n'imana marayika mwari muri kumwe bagiye wowe ngo ndamubwira ngo nyine ashaka gutura ikibagabaga hariya muri ariya mazu meza y'ikibagabaga ego sha ariko jya kagugu cyangwa gacuriro sinzi ahantu hagezweho ubu ntaho ugacuriro nyine ni uko ari perezida atuye
kwegerane mwegerane uje wumva nyine urukarango ruturuka Perezida wa Repubulika y'u Rwanda ndamukunda nta numuntu ushaka kubyemera ariko jyaba ku mutima wanje iyo murose rero mbyuka nuzuye unezero mwinshi mbira abana nararanye na Perezida wa Repubulika nimugira ibyo mumbaza inkuru tugiye gusa nkaho tuganiraho ku musozo wa kino gice cyacu kigano cyacu cy'uyu munsi ni umusore mwiza utagira ukusa musore w'amasoso umusore utambuka intambwe ukayibona musore uturutse muri Amerika ugiye mu mazimisi muhuriye mu Bugande mugiye gukora ubukwe ugasimbuza kwitonda ari ni kwitonda kwihangana ugafata kwihangana ugiye ukwibageza kwihangana uyu musore nabonye afunze ibikapu mbona yambaye ikote ryiza cyane agiye kuza kandi mu ijwi ryawe watanze ubutumwa uvuga ngo do umusore ugiye kumpoza amara yose narize umvise ijwi ryawe umusore waya nabyumvise nabyumvise ese ubundi ko mvugana nka Mariam ubundi mubwiwe n'iki ko atari wabivuze wabivuganye na Mariam uko mvuga nka Mariam ubundi mubwiwe n'iki niba atari byo bahimbye oya reka nkubwize ukuri wikwirirwa urishyira umva ukuntu bimeze kagira inkuru Njyewe namaze kubona mfunze kuri fone bigenze gutyo kuko ndamwandikira ndamubwira nko mu mwanya wa Marene ndamwandikira ndamubwira nti se wamenye ko Saudi agiye gushakana n'umugabo wabanje kumukunda mbere yuko wowe uza atazarenda apfa nta mugabo umushatse atagewe nta muntu uje dushaka ngo yongere gushaka ntiregaho ntiharya ngo bagesere yo bashatse ngo ntimuntu awongera kubona urugo ariko umugabo akubwira iyi niko yambwiye ngo ngumva ngo utagiye kuyorera imyaka uzayorera kabutindi ngo genda ubyara abana b'impara gutatu ngo kune gutanu aravuga kinyarwanda ko kirenza cyane yego ko yarambwiye da yarambwiye ariko kuki batanze ama voice atari yo kuki ayo bansubizagaho batayatanze baduhe original Ibaduhe original bareka kuduha pirate urumva ndamubwira nti rwose ubu ngubu yanagiye kandi hano mu Rwanda n'ubu mwana ari kwa Marene kugira ngo nde mbone ayo kumushyira mu ishuri ati harya mare ateho mu Rwanda ikigo kiza kiri hangaye 400 noneho arambwira ngo yego ndabona 200 ngo mbe nkoherereje ngo nenzaya guha kure 5 Mariam abibwiye Mariam ngo aracukumbura sanga ngo ni pranka ngo turi gukina niwe wamubwiye ko ibyo byose turi kumukinira pranka n'icyo aramwinjirira ibintu bipfuye bityo ariko abantu bavugana na kwihangana bamubwire ko umwana batari kwiga umwana ugeze kuri iyi myaka ataratangira ishuri umwana ugeze mu myaka 5 azuza 5 ejo bundi ku 10 kurenyeza kwa 10 ugomba kuzana ubwo nta ridena zigira yiga ya azayiga hehe nta nasari yamwakira azatangira muri primary ya mbere n'ese muri primary azamwakira atave nasari ngo bamwakira atize gardien inuza ibyo ngibyo bya primary bya gardien ubwo nyine nibyo ndabizi se ubwo gomba iki kibazo rwose abantu bari kumwe n'uyu mugabo yenda tuzitaye ku bibazo bihari by'ibyo byose twumvishe babwire ku mwana atari kwiga kandi abwire ku mwana ashonje arashonje wamubonye n'inzara afite Nejo bundi amafoto ubwo icyo gena nacishije ko yose mukadi mwereka amafoto umwana w'inda yacitsemo ibice bitatu urumva hano gutya iminkanya ari gutya njewe nzara narayimenyereye ntabwo ari iyi umwanya nabana n'abantu bishwa n'iki mama da njewe mbyibushwa nuko hari gena n'imi bibaza umutima wanje nkabyima akanya nkaceceka kayifungirana inyuma hatuza nkavuga ngo ubwo nurwe imana yanyandikiye reka ntuze sindi bupfi yaravuze ngo abana ngo yahoraga noteza ambwira ko adashaka abana ngomba kubashyira imiryango yabo nge nkubakana nayo korewe twasezeranye amase uri kugira ngo abana mbajyane kwande umbona kuri YouTube ngo mbonye mvuga ko mfite abana 8 unankunda nkubwira ko bitashoboka ko mfite abana 8 umbwira ko nabera urugo nabo umugore w'urugo uza kunshaka kubizi uri kunyirukana n'abana ngo mbajyane kwande mbashire nyirasenge se mbashire sese isese nziyari ise basa wabonze yo baherereye se ubu ndahazi njyewe nubwo Mariam amubwira ko amafaranga tunyagabana nabo njyewe nzi yo bari ubusa nijo bundi bazatangira ku yambere se yambere ubu ntiyageze oya bazatangira ku itariki 10 nta ni ni forome nta ni iki niki nta kintu kimwe ngiye mfite abikayi habe n'ikaramu ngaho ni mama nzabone nibyo baricyo n'ese ngo bazajya kwiga bagusohoye mu nzu hano sinzi ubundi yishyuraga ngahe inzu yishyuraga 1200
inzishyiraga 200 yishyiraga 200 yishyiraga 200 bayinturumburamo nayo ubumaze kuva muri ebyiri kuvugeza ni muhanga aho ngo yamvire aho ngere muhanga mvuye muri eshatu naje njya mu ruvumera mva mu ruvumera njya kuri stade ndahava njya hafi yaho ndahavanza none hano naho rekada byakomeye amazi yo barangije gufunga kare ko ntago twana yafungura tutari kuyariho igisigaye no kugira gute gusohoka urugi uravuga iki kuri ibi urumva nakeneye gutabarwa n'ukuri gusa nsabye mbabaza abo ngabo bantumye bose nkaho nagiye bantumye nkiriro bambabarire yarinza mbasabye mbabaze mwo kagira imana mwe umba nawe simbarondoye muri izi mumbabarire n'imana izaba uhumugisha barenze umwe bararenze bambabarire n'imana imbabarire nta nubwo nzongera gukinisha icyo kintu nzemera mpfe ntago nakongera gukina gutyo ariko babaga barakivuga ngo ntiwakije ngo urayacyajya mu bapfumu kuko bagutuma barantumaga ariko singeyo nkayakoresha ibyo nikore shaka ko zavuze ngo waririraga ngo ukariryame inkoko naryaga inkoko kuko nabaga nyikumbuye ni nk'ukuntu ubu nyikumbuye yokeje n'umugabo twashwanye nawe mubwiye mama yarapfuye mbwiye umugabo ko mama yapfuye arambwira ngo nyokure kumbwira ko yapfuye ngo muzure naho inzangano zazamukiye zose ariko ngo wamuteje ba dada baramutuka ntago bamututse baramubwije ukuri baramubwiye ngo dadi ko kugeza aho uvuga ngo mama yapfuye kandi uzi ko telefone ari ye utigeze unabona ripu kuri we ngo ukavuga ngo mama yapfuye ngo ese dada ushaka ko mama apfa ngo agapfa nyine ngo amaze sike ngo uzarampfumba taransasira ngo burangiye ndeba n'amafaranga yanjye ngo namuhaga ngo nkasanga yarapfaga ubusa kuko ayo mafaranga aba umugore wapfumba si umugabo ndabana ese ninjye uvuze ikintu cyo gupfumbatana dosiye yawe yo kujya muri amerika yo yishwe n'icyenda tunagisoreza abantu bumva impamvu mama dada imyaka ingahe ishize abandi tubonamo amezi atandatu bakaburira uteme ikirere umugabo ajya kugenda yikoreye ibyemezo byo uko ngo agiye kundekarara njye nkagira ngo anafite ubwenegihugu naho kumbi ntabwo ngo arajya aricara be nabo bose bashaka ubwenegihugu waragumaho arasiga adafite ubwenegihugu byagora noneho ngo anatangiye kubyinjiramo b'abagore barahaguruka berekana abana bati uyu arajya he uyu ari mu gutangira kugira ibingibi guteza abana bari kuburara bakabwirirwa kandi ngo bari muri amerika kandi muri amerika ngo ntibicwa n'inzara baramuhagurukira bose bahagurutse ibintu bye birarorera ejo namwe ati nsengera ni ukuri mbona ubwenegihugu ese kumbi ntabwo ufite koko ese wajyanagaho ibyo byangombwa uzi ko ntabwo ufite ati ni ibyo nyine nta bwenegihugu agira nicyo cyanambujije no kugenda hari no kutandekarara ntiyari kudekarara umuntu nawe ubwo atafite igihugu nawe akeneye kudekararwa murumva nagumane na mariyamu amakuru ndayafite yose y'ibyo barimo imishinga barimo mariyamu ko afite umugabo we yaba ari mu mishinga n'umugabo we mu buhe buryo imirimo yabo umugabo we ni umusaza naho undi ni umusore aracyashoboye mariyamu akunda udusore duto kandi uriya nawe nuko bari mu kigero kimwe baranangana mu myaka 47 se ntibenda kungana baranangana nako urumva wese ntayifite barangana ubwo rero babanganya amatako nibo babyina nibo bayagira nuko shamana rero ngayo nguko pasi ni none se ubu bakagahinda kawe ugatura nde ese uraza kwerekera he mama dada tujye kongera twumve ngo mama dada asuye kujya kuba mu kibuti muzansanga mu ishyamba niho muzaza kumbariza kuko nta handi njye mbona ndi bujye nta kindi cyerekezo giye umwana wa kwihangana agiye kuba arahaba nyine kuko na nyina agiye kuhaba none se ubwo ngubwo urumva abana bangana gutyo umubare w'abana bangana gutyo uyu ari we wakwibukwa kurenza n'abandi bose bari hirya no hino kuko mbere twajyaga tugaruka ngo ati byibuze niyo ibintu byameze nabi uyu mubwira ko umwana washonje kubyasa akamwoherereza n'amata tukabona amwoherereje n'amata umwana ararwaye wagira profi nawe ugasoma kuri ayo mata y'umwana umwana yarwaye akawohereza tukabasha kurya bigeraho n'abana bamwita ngo igituma turya niko bari bahimbye uriya none ejo bundi barabivuze banasekera rimwe bati igituma turya kutari gukora ngo turye babaye iki nuko rero imana yo mu ijoro niyo ikwiye kuntabara n'abantu bafite umutima w'imbabazi bongere bampa amahirwe ya kabiri ubona ahemukiye ambabarire rwose andebesha amaso y'imbabazi hanyuma
rwose niba ari nufite inzu wenda ahantu ibuna ambwire ngende nyigemo kandi nzajyamo mata nicye kintu wenda kugira ngo tunagisorezeho nicye kintu kikugora cyane kucyakira kuburyo ni uri wenyine agahinda kakuzamo ukumva no kwiyahura bakwiyahura nkuko yenda wigize no kubitekereza cyangwa kumva utangiye no kwibuka uvuga ati mana niwe bwa buko wari wabuvuze cyangwa namajwi ya satani yabuvuze ko mbona bumaze ku musozi muremure bimeze bite ikintu kintera gahinda kigatuma nshobora no gupfa ahubwo iba rwose gupfa hanabwira imana nisinzira undangize ikintu kitwa kumva ko nakongera gusubira mu buzima nahozemo kandi narakoze ubukwe ku mugaragaro bwa miliyoni 9 ku mugaragaro tukarya bikanasaguka sinzo byabijyanye tukamererwa neza ngabase uyu mugabo kucyahindutse gutyo se buko ko ndevurusheje mu buye buryo none ni kintu nabajije imana kuko numvise bakivuga mu iterano bavuga ngo imana igiye guca mu ngo ngo zabahanya amavance sanga nta avance nahaye uyu mugabo ni ikintu gitumye urugo rusenyutse aho yagiye kure usanga batanze avance zinakomeye zinakomeye none rero ngiye kintu kinkomereye mu buzima gituma nanava mu mubiri ariko nkavuga ngo none se bwo ndaba mbasizeye ni ikintu cyo kuburaho kuba kurya ho burya umuntu yanaguha ikiro cy'umuceri ejo wanacuruza nako kanyanya nanone ukongera ugasubira no kugatara ariko ufite ahuta urera ikibazo kingoye n'icyaho kuba no kurya rwose dore mfite amaboko abiri wenda bamwe bari bavuga ati ayo maboko yamaze iki nanone asaba akazi ko gufura ngo akame yavuga ati uyu mugore afite ibintu aje kunekaho cyangwa ni ibintu aje kuhatera cyane ibintu aje kuhashyira tutazi ibyo ari byo nta wakama kuko nigeze kujya gusaba umuntu akazi ko gufura ibiro 5 by'umuceri n'ibiro 3 by'ibishyimbo nagenda murya ariko reka ariko sinaguha akazi weho rwose hari kosa uzi wishinze warakoreye kwihangana ikaba yendera naryuriro ryongera kuri ayo magambo wadusobanuriye agiye abwirwe bitandukanye kuvuga ati hari kosa hari nibyo nirengagije gutunganya cyangwa se byanciyeho cyangwa se naba nara kikosa wishinze waramukoreye ni nkirihe gye nshaka kumbwira ati mugabo nubwo byagenda gukima bari hano yena naragukoshereje ugenda muhora ariko ngiye kuri wowe nakiranutse ikosa naba narakoreye kwihangana ikosa naba naramukoreye numvise ryana mubabaje kandi koko ngewe narikoze nshaka kumumenya uwo ari we ni ikosa ryo kumucukumbuza mu ibintu azi ko ari kubibwira undi muntu ari njye abibwira nyereka business ziyo azifite aho agiye gukorera aho azerekeza amafaranga afite aha n'ibiki byose ndabimenya maze kubimenya ndamwibwira mubwira uwo ndiwe namwana uburyo bya bintu uri kuvuga uri kubibwira umugore wawe ni njye uri kubwira ngo umugore warakaye arusha iperereza ribu yaba nahise mvuga ntiwangira maneko nabibasha nuko ntize n'akanama wicaye urakigisha naricaye gutya nk'ayo masaha wikoresha akanama nari kuri simukadi yanjye wayifunguraho WhatsApp nkahita niyita uyu nguyu birakunda rwose yive muzagire muzingo cyo cyatwoherereza ijana nshaka kurihanyira inzumbo n'abana babaye iminahi mu nzu ndihahamo birarangira baratwibye inaha hano ngo harabajura bateye yego ko mana baraje badutera imiti ibintu byose barahambira barikorera barajyana tubyutse dusanga turyamye uko twakavutse cyakora nsanga nambaye kora arambwira ngo reba ngo igice cyo hasi niba ntawagikozeho ngo nibyo bibabaje nta n'ibindi bitegarinde ndavuga ngo umugabo nta n'ubwo abajwe nuko nambaye ubusa arambwira ngo uzi kujya ngo nzakugurira umwenda ngo nuko nzumva hari umugabo umbwiye igitsina cyawe uko gisa ko si uwo mugabo koko reka mbabwize ukuri mujye mumbabara kugira ngo azakugurira imyenda nuko azumva hari umuntu umubwiye ngo uzi ko nawe n'umugore wawe ngo afite igitsina kimeze gutya wambaye ubusa ubu buri noneho ntitamvuga nti koko se ati mitamvuga rero ntimana yo mu ijuru nti perezida wa repubulika yaravuze ngo ntimukabwira abana ngo mugende niko zubakwa ati ubundi ubwira umwana ngo genda wubake uko niko rwubakwa kubera iki ubuze umwana umuteka ati genda nibikunanira umwana witahira usubire iwanyu ntabyo kujya kubaka uko zubakwa ni ukuri nahise mvuga nti uru rugo ntago ari umugisha sinkubeshya nararwaye mpera mu nzu ndarwara koko arabimenya aranyihorera yampamagaye narakize kugira ngo atamvuza
Mariamu ngo bagukiniye pranka ngo ngutabaye amafaranga yawe atarasohoka rwose ngo ndavuze ngo reka ntabare kwihangana we ese umuntu uri gutabara kwihangana uri muri Amerika ntatabare mwene nyina kwicwa n'inzara oya yavuze ko nzamusaba narinda njya mu mwobo Mariamu ntamwatsi byo kurya umukobwa asumambwiye ko tugiye kuzageza igihe cyo kubasabiriza bari bazi ibyo barimo bari mu kazi uri abashingiwe ejo ndaranyandikira arambwira ngo mamudo ngo wasenze imana ngo ku rugo rwawe mbona rugiye kuzahirima kandi ruhirutswe n'abantu uriya mwana ndamukunda nubwo ntamutahiye ubuko ariko jyewe ndanamukunda nari mpari kugenda yari yambwiye ko nimbutaha ibiri buhambereho ntazagira uwo mbibaza kandi ambwira ko ngomba kumenya iby'iwanjye ntagomba kumenya ibyo kwa Mariamu ibye nibye nibyanjye nibyanjye arangije arantokesha arambwira ngo tu wanirukanye ngo bazimu ngo bamubarangi ngo Sauda yikoreye ngo uragapfura agapfusha ndavuga nti turaseka duturikira rimwe ndabonye aruruye twarumenesha turikira rimwe turavuga tuti yewe timi ni urwenye ninzaza ye niko nzabanza kwa mwene mama ikibazo ni cyo nabwo mukoresha gatonini ngo izi ni marine zizaba zije gushaka aho ziryo warasuma ndavuga nti turi marine yo tugira ibiryo tuzaza kwirira kuri gato ngo nguzangerere mu rugo ndyamye mbona ngiyeyo bampaye umusururu unyerera ngo ukururuka kurusha rurenda ndavuga ati sha naho nzajya naho nagiye bwarakozwe buraranye kandi umugabo wanjye akaza kanyinja amagambo umva ntuzajyeyo bari asa abantu ibiki n'ibiki buramukuru wawe mba namwumvise ni umunyamagambo ibiki byose byarangira agasubira akababwira n'ejo bundi yanyohereje voice Mariamu amwohereje ako kanya ati nakubwiye ko uzashyira ukamenya uwo ari we Mariamu amenya uwo ndi wabwira umugabo wanjye ko azamenya uwo ndi we gute yararushinzwe koko kugira ngo tugere ku musozo tuzongera tunaganire n'ibindi mama dada nicyo kintu rero basaba abantu badukurikiye bumvise izi nkuru zawe bakumenye kera bago bizereye mu by'Imana gukora bakizera ko hari by'Imana izabakora kandi kabara bibakoreye buri ari abantu bizereye mu Mana gukora igitangaza kagukura muri buri buzima ikagukura buri abukwe ikagukura n'ibindi bitandukanye uko abantu benshi bari bazi ko byaciyemo hari igihe twatuganira ati umugabo nibimeze n'ubu iki ni isukari n'amata byivanze nza mu rugo iwanyu munyakiriza ikivuguto cy'inyanza icyo byari byiza mumbwira ati urashaka inyama yifise urashaka inkamwe ati hoya mumpa amata nta muntu wanywe amata urya inyama nuko ndavuga nti iki gisukari mvuga nti mana nanjye kuko mbonye wakoreye umuntu ibi bintu nanjye nize ko ari byo uzankure hari abantu benshi cyane bagiye muri icyo kintu bigacamo urababwira icyo urasaba ikibano kugira ngo tunasoze tunabwira abantu ufite umutima w'imbabazi ntabare true nanabarira abana bakabona aho baryama bakabona ibyo kurya ni ukuri kw'Imana yo mu ijuru izabaha umugisha ndabizi ni ukuri rwose nicyo kintu nasaba abantu badukurikiye ikindi rwose Imana ikancira inzira nkaba buryango wo kujya umuntu aguha ifingo yakwigisha kuyiroba yego rwose Imana impa ni kera wicaye udakora bakubwira ngo ujye gukora ubanzure ukuza umwana ngo reka gukora ngo byihorere wacu muri Kongo turabanza tukareka abagore bakamara imye umwaka ngo bicaye ngo bari kuruhura umugongo noneho waranabazwe ngo ugomba kumara ibiri ubwo rero Imana ibiri yagiye gushira barakureba kanama Imana ikabakoresha akagira umfasha nkashaka icyo gukora kugira ngo mbashe kubaho n'abana banjye dore aho bageze rwose begere hejuru wenda nabo zabe bajya mu ngo zabo ariko ushaka kuhamagara mama dada umuntu udukurikiye ushaka kuba hari umusanzu cyangwa se hari umurimo w'Imana yakorera kuri uyu mubyeyi nyabura ntimurebe inzobe kujya kubwira umuntu iyo uri inzobe kujya kubwira umuntu uko ufite ikibazo ukabambayemo na rinete noneho inkweto zanjye se ko ari z'amaso nazo ni ukubwira iki kintu ni ukuri nyabona ushobora kuzamuvugisha byibuze ukikorera visite ye cyangwa se akumeta Imana igutegeka no kuruka gikora gusa tumutabare kubera ko hari ibintu bikomeye kandi ndasaba mutware papa w'uru rugo kwihangana niba n'amakosa yakorewe yihanganire niba ari na bya wakorewe byihanganire nk'uko Imana yaguhaye iryo zina kwihangana ni ukuri umwana ajye ku ishuri arye yenda basa abandi ntibige basi we yenda yige yenda za namara kugira hejuru nabazagira icyamarira abavukanye biwe gutyo nimero ya telefone mawe 0788
mirongo irindwi na rimwe, mirongo inani na rimwe, mirongo itatu na rimwe, zeru karindwi umunani umunani, mirongo irindwi na rimwe, mirongo inani na rimwe, mirongo itatu na rimwe. Yego. Sauda? Jeanette. Sauda Jeanette. Niyo mazina ya wundi? Niyo mazina njari mwiranga muntu. Najyaga ngira ngo Sauda nyine ufite iry'inyarwanda. Oya, iry'inyarwanda narikuyeho. Kubera kandi ndarigira nyine ariko ntago ndikunda nibi. Ni amagenurano. Bibaho. Nuko rero reka tubashimire rero cyane mwese mwabanye natwe Urugendo TV, Impanuro TV, mubane natwe kandi muduhe ibitekerezo. Ntaba makuru nshimye abantu bajye badamwaga bati haje nshaka gutanga kuri ayo makuru nshimye abantu bavuze ati mama dada rwose ahantu yarenganye hari amakuru tuzi hari abo mwabanye hariya harita gutera za karuruma za rusheshe oya no turusheshe masizi yo ngiyo eh harano baza masizi bampaye amakuru gutyo ariko numvaga nyine kuganira nawe rero turabakunda cyane imana ibarinde nakagaruka bye Impanuro TV ishakiro ry'amakuru yizewe.